Bakunzi ba Radiyo Rwanda namwe bakunzi b'ikinamico, mwiriweho. Uyu munsi Itorero Indamutsa rya RBA ryabateguriye umukino witwa Ishyano ry'Umushyitsi, wanditswe na Kubwimana Serafine, unonosorwa n'Itorero Indamutsa. Ubundi muri iyi si bucya bwitwa ejo. Uyu munsi biba ari byiza, ejo ari bibi. Ikibazo abantu ntibabimenya, ari nabyo bituma batumva umubabaro wa bagenzi babo. Dukurikire umukino. Uretse kwihagararaho mu mafuti, ubwo icyo nkubwira kitari ukuri ni ikihe? Kitari ukuri se ahubwo uvuga ni ikihe? Wowe na nyoko si mwe mwazanye iriya ndaya itagira uburere mu mbere wanyu? Niko umuto, noneho uravuze ngo ni umunyamafuti? Ngewe umuntu w'umugabo wagukoye nkagukura iwanyu nyise umunyamafuti, nta soni? Abe wowe, abe mukecuru, mwese muri kimwe pe. Ubu si inama kugira ni iyihe? Ngo iki? Guta urugo rwawe ukajya kurarana n'inda yacumbikiye. Yababa data we, niko muto, noneho uravuze ngo na mama umbyara ni umunyamafuti rero? Ariko rero aka ni agasuzuguro pe. Niko utinyuke wite mama umunyamafuti sha, nkumva noneho. Reka tubireke ntari. Tubireke. Gusa ubutaha niwumva uri burare iwanyu uzajya ubitumenyesha, ntiduteke ibiryo byo gupfa ubusa. Wowe nande sera? Wowe nande? Wowe n'abana bawe bangahe? Ndakubaza. Ariko ntari uzanoneka kugeza ryari? Kugeza igihe uzumvira kuri ingumba. Nta soni. Ariko ye nakoreka ndeke gushinyagura, kuko ingumba nibura iba yarigeze kubyara n'iryo rimwe. Nta soni. Reka nkubise nigendere ntari. Ujya hehe? Ujya he? Ugende kuko udashaka kumva ukuri rero. Umuto, ndavuze ngo uri igishushumbwe. Abakubona ugenda uzunguza amabono rerga bagira ngo uri umuntu kandi uri igiporoporo. Ntacyo cyashizemo imyanda. Ese uranyita igiporoporo uhereye he? Ntari inshuro zose ngiye kwa muganga bakansaba ko tuzana kugira ngo badufashe n'izinga. Bagusaba ngiye nari. Iyo unyurira ujya utekereza ko iyo nda nayitera cyangwa ko hari undi mugabo ngira atari wowe. Ngo iki? Nayitera inda. Ariko akanakumiro noneho. Noneho ushatse kuvuga ko nari ngo ari ngewe unaniwe kugutera inda noneho. None ko ari wowe mugabo nzi se mvuga iki? Mvuga iki? Ninjye mugabo uzi? Ni wowe. Ariko ye. Aka nakumiro. Wowe Mutoni. Njyewe nyine. Erewe. Abaguteye inda uzihuburamo kugeza zijyanye na nyababyeyi zigasigura igiporoporo se ni abagore bagenzi bawe. Ariko ubundi ndapfa iki nawe ko mfite umukobwa wangiriza w'imyaka 8 wiga mu mwaka wa 2 w'amashuri abanza di. Nkaba nzi neza ko mbyara. Wowe ufite nde? Ufite nde wowe? Kuri aho gusa kuri kukubona buke. Ariko ntarindwa mugabo wanjye twashakanye dukundanye. Wacishije make. Ncishe make. Tugahuza tukajya kwa muganga. Twivuza ko wenda wasa. Ova ceceka. Wowe ubwo mbwiza ukuri. Twashakanye mu nda yawe harimo nyababyeyi cyangwa hari harimo umuyaga? Ndakubaza nyine. Ikibazo nakubajije ntago wacyumvise se? Ndakubwiye ngo wisubirisha mu magambo se ndinjajwa. Burya bwose ya magambo avugwa inaha ngaha ni wowe yakwirakwiza ntari. Nyumvira noneho. Njyewe nkwirakwiza ayahe magambo? Niko agasuzuguro noneho kamaze kukugera mu gahanga ku buryo utinyuka kumpimba amazina sha. Ukanyita radiyo munwa. Kanyamagambo injajwa bayavuge barayavuga bavuga menshi. Ubwo yose ni amazina umbatije mu kanya gato. Niko wa mugore we nikuvuze. Kandi wa mugore we reka nkubwire, wananiwe gutwita umwana nk'abandi bagore utwita agasuzuguro. Ndabona ari cyo kagibana. Ariko ubu ntari ngo nzigire ni koko. Ese ubundi uvuze ko nyiri urugo yapfuye ni ubu mwishe? Ndakubaza. Mugabo wanjye. Icyo washatse ushaka ari urubyaro rugukomoka. Wakabimenye se? Nibyo koko ntibyahise biba nk'uko bigendekera abandi. None ariko ibuka urukundo twakundanye, reke kugenda ku marangamutima y'abandi bantu ngo bidusenyere umuryango. Nta soni urukundo twakundanye se rwamariye. Ukantera kunezero, untera agahinda, umpimba amazina nsesereza. Erewe wirera agahinda untera amazina nsesereza. Maze rero sinzi icyo abantu bapfa n'ukuri. Ubwo urashaka kwiriza rero ngo ukuntu ujye kukaza amaso yagutukuriyeho. Watumbye ugana na dendo. Kuko wabwiwe ukuri rero. Ariko ye ubundi sinzi gutumya amarira aba namaje akaza ndi imbere yawe wa mugabo. Navuze ko utazongera kubona amarira yanjye. Ntajya kubona amarira yawe. Urarira se ngo muri ayo marira hazemo abana b'abahungu n'abakobwa. Nibura ngo ububyaye muri iyi myaka 7 umaze urya imitsi. Urya imitsi ngewe Umutoni. Utayirya? Ibyo wumfira byera mu murima wande. Ugarama mu nzu yubatswe nande? Umuto. Rekeraho ntari. Ngo ndekeraho? Niba uvuga ko ntunze hejuru y'umushahara wanjye ugera kuri konti ukajya kuwufata ukangenera uturafaranga. Utangiye kunyura noneho n'ubufaranga bwawe. Biraza guhinduka. Narakubashye bihagije. Uramase. Ntako ntihanganye kugira ngo nkunde nubake. Wubaka. Ariko sinshobora gukomeza gukorera inshoreke yawe. Biraza guhinduka. Uvuze ngo iki muto? Ndavuze ngo biraza guhinduka. Naringa tangaye hari ikindi cyakuzana kureba nyoko atari amatiku ya muramukazi wawe. Ngo ibyo nkubwiye ni amatiku mama. Atari amatiku se wabihagazeho? Ibyo uvuga wigeze ubibona na rimwe? Nshobora kuba ntarabibonye ariko hari ababibonye kandi banabifitiye gihamya. Mama ni ukuri kusiko kuba mubyeyi. Tabita twumvikane, narakubyaye ndakurera urakura, ndagushyingira, ubu nawe urarera abana bawe, ndekera uburere bw'uwanjye. Muri make nkureke usenyere musaza wanjye. Musenyera gute? Furaha koko mama. Furaha ukure Furaha mu isantere umuzani wawe umurerane n'abana be kugira ngo ukunde umuhuze na musaza wanjye. Ni gute umuntu umubyeyi asenyera umwana we yibyariye koko? Ubundi se yari yubatse uruhema, yararwubakanye nande? Yararwubakanye n'umugore yihitiyemo. Ceceka utabi. Ceceka vuba none ahangaha utanyibutsa ko ari wowe wakuruye uriya mukobwa mu rugo rwanjye, aha ngo murigana muri za kaminuza, akahahurira n'umwana wanjye akaza yiyorobeka tukagira ngo ni umukobwa witonda, none umwana wanjye agiye gupfa urwo baseka. Uribuka ko Ntarindwa ari we muhungu wenyine nabyaye Tabi? Ariko mama, Ntarindwa yashatse nizeye ko azabyara abahungu ntabyaye, none uratinyuka ukaza kumbwira ubusa uvuganira uriya mutsindwa unciriye umuryango. Ariko mama, ubu tuzi abantu bangahe bihanganye nyuma y'imyaka irenga 10 Imana ikabaha urubyaro koko? Mubyeyi waretse kwenyegeza umuriro utwika urugo rwa musaza wanjye. None ibyo nibyo wifuriza musaza wawe? Icyo mwifuriza ni ukutavuza induru mu kigeragezo, agafatanya n'umugore we bakajyana kwa muganga bakabafasha uko bashoboye bikabafasha kubona urubyaro, aho kujya mu ndaya nako kuzisanga iwawe aho uzicumbikiye. Ninde wita indaya Tabi? Uriya mugore. Nako ndabaza ibyo nzi nka mwarimu, nta wundi utari Furaha umukobwa wa Kagango twese tuzi. Umukobwa wakuze tumureba niwe wita indaya kuko yagize ibyago abasore bakamubera babi, uwo bakundanye akamutera inda akagenda, undi akaza amwizeza ko bagiye kubana akamutera iya kabiri. Uwamubyayeho umwana wa gatatu si umuhungu wa Matayo ntitumuzi. Furaha ntiyambwiye ko yamufashe ku ngufu, kandi koko ikigaragaza ko ari ukuri nuko yabo bahise batwara umwana akimubyara kugira ngo atamurega. Umubyeyi wabaye ute? Nanjye amubyariye sinananirwa kumurerera, nsanzwe ndera imfura ya musaza wawe, sinananirwa kumurerera ubuheta. Cyakora Tabita nakumirwa we. Wumijwe n'iki? Mbese muri make unyemereye ko Furaha muzanye wawe ngo abyarane n'umuhungu wawe? Nabihakana se kubera iki? Nazanye umukobwa nzi neza ko mfite n'amakuru yimvaho ko abyara. Mama, ndagira nkubwire ko Umutoni atazakomeza kwihangana ibyo umukorera wowe n'umuhungu wawe. Ibiki se? Kubona ko kategereza umugabo akamubura, yamushakisha agasanga amaze iminsi ataha iwawe kandi warahamuzaniye indaya koko. Mama, urumva azakomeza kwihanganira ibyo bintu? Azabireke atumuke asubira iwabo. Shyuh, niba yaranagutumye reka nanjye mugutumeho Tabi. Amagambo nkubwiye ntabwo arayo yantumye mama. Utava umutera mu rugo rwe ndakuzi. Nayanjye bwite kuko ibyo umukorera mbizi. Nushaka umusange ahakorera ku murenge umumbwira uruti nta bwoba dufite wa giporoporo. Umukazana wawe niwe ugeze aho wita igiporoporo mama. Atabacyo umugore utagiranye ababyeyi urumva ari igiki? Umuyaga ntuzamukira hasi ugahingukira mu mutwe. Rekeraho baba, rekeraho rwose, rekeraho. Urikanze se? Ngende nzane megafone nsengerera umuhwituza azenguruka isantire azamuka imisozi amanuka ibibaya, abibabwire, abibwira abatuye uyu murenge bose bamenye ko sosiyete ari igiporoporo. Burya yirirwa bagira inama zo kubana neza mu ngo zabo, ubwo rukaba rwaka umuriro kubera yarutashyemo yambaye ubusa. Ndatekereza ko wawe umusebeje utiretse mubyeyi, kuko yabaye umwe mu bagize umuryango wawe. Ntakabewe n'iki gihe nta sano dufitanye namba, twari kuyigira niyambyarira abuzukuru. Wavuze ko ngo nuhigimye abavuze. Nkorera umwana wa akira amazi wari unsabye, akira gotomera. Ariko mwana we, niko se mwana wa unyuze he n'ayo marira koko? Ni mugenzi wanjye dukorana unzanye kuri moto ye, angejeje hariya ku irembo. Ko nta moto twumvise yinda se? None se mwari kuyumva mute mwibereye mu gikari muganira? Kugerageza guceceka mwana. Abanje no gukomanga kuri saro mbura umuntu ko kuzenguruka. None se ni ibiki bikubayeho mwana wanjye bitumye urira bene aka kageni? Noneho ndananiwe mama. Nagiye kera kubusa ndananiwe pe. Ndabizi ko uhetse umusaraba utakoroheye mwana wanjye, ariko humura Yezu arabizi, kandi igihe nikigera uzabyara umuto. Nzaba nkiri muzima mama. Narihanganye cyane, none ndumva ngomba kukubwira ibyanjye kugira ngo umunsi wabonye nzinze nkagaruka hano utazavuga ngo mbaye ikigwari. Reka reka reka, barakubujije umuto. Nakubwiye ngo ntawe iwacu wigeze ava mu nzu, urumva? Iso twabanye imyaka 26 dutandukanywa n'urupfu. Ndakwinginze mwana wanjye, wibuke isezerano wasezeranye ko ari akaramata, atari uguhura n'ikigeragezo ngo uhunge. Urumva? Uzanyemerera mbu wa mbere unaniwe n'urushako mu muryango wawe mama? Kuko ndananiwe. None se ntarindwa aragukubita? Ubonye yankubita bikagira inzira. Ntimwumva mama, kuva nagera mu rugo rwa ntarindwa simpembwa. Gute se? Kuko njye nawe twahuje konte duhemberwaho, kandi ageraho agahita ajya kuyabikuza. Yambujije kubikuza amafaranga na rimwe. Ibyo ni ibiki numva? Ugize ngo iki? Ngo ageraho akayabikuza? Yego. None se ukabahute? Ntarindwa se kugura ibyo ukenera byose, kugeza ku bikoresho by'isuku ukenera n'imyenda y'imbere? Arayazana akambarira azakora mu rugo akayashyira uko abyumva. Kandi arabara kugera ku mafaranga nzagura ikiro cy'umunyu, igitunguru n'urusenda. Ubwo se ntabwo mbeshya? Ni ukuvuga ngo ntamenye ubwenge, abandi bajya bambona nambaye inkweto zihengamye. Mwana ishobora byose. Niko se mwana wa? Karame. Ubu turi mu kinyejana cya kangahe cyo kubaho utyo? Imyaka irenga 7 umaze mu rugo rwe, kuki ubari bwumbwiye ibi? Umutoni mwana wanjye, uko hari ubwo ngurisha itungo, iyo ubimenyesha simba ngufasha uwo mutwaro wikoreye. Niko ibyo afite byose ni ibyande mwana we, si ibyawe. Niko tupfa nabi gutyo mari mwana wanjye, ndababaye. Nanga bakugutesha umutwe mama, nanga bakukuzamurira tansi mama. Ibyo narabyakiriye rwose, numva nubwo ari ikigeragezo nshoboye kukihanganira. Tiki ukihanganira gukora ukwezi kwashira umugabo wakaguhembera, byose byabaye biracyabahe nako. Ariko simbyumva. Ubu se wambara umwenda kuguriye? Uburushyi burigisha mubyeyi. Tiki utwo duke ngenera nkuraho yo gutanga mu kibina cyo ku kazi. Iyo mfashe rero niyo nkemura mu tubazo twanjye bwite. Aba nagura uwo mwenda cyangwa urukweto. Ntarindwa umugingo ukorera uruganda rw'icyayi nta nakurusha umushahara. Ubu wawe niwo yirirwa yidagaduramo, kuko njya numva ko adasiba mu kabari kandi asengera cyane. Murengwe we, nako n'ubwenge buke. Abantu baravuga da, hari uwabimbwiye rwose ngo umukwe wanjye ni umuntu mwiza cyane, ngo iyo ageze mu kabari arabasengerera, mbese ngo bakanywa agati kagaturika. Ubu si byo ni ibiki? Iyo aba yidagaduraga mu mushahara wanjye uko ashaka, ariko akampa amahoro mama. Oya nabyo ntibikwiriye mwana. Aho bigeze ndabikubwira byose kugira ngo nduhuke. Nako inshuti yanjye yangiriye inama yo kubikubwira. Ibiki mama? Ibyo nakubwiraga ko ntarindwa tujyana kwa muganga bakatubwira ko nta kibazo ngo dutegereze, narakubeshyaga. Gwiki? Narakubeshye muto, urantunguye. Inshuro zose nagiyeyo narijyanye. Bamuntumye ndamwinginga ngo amperekeze byibura rimwe badusuzumane ubundi azabireke. Yarananiye. Kandi muganga yaransuzumye rwose, ari imisemburo, ari n'ikindi kibazo icyo ari cyo cyose cyambuza gusama, arakibura. Arambwira ngo byaba byiza nzanye n'umugabo wanjye twembi bakadusuzuma, akamenya uko atuvura n'uburyo yadufasha. None se ko mwashakanye, kuki yumva wakwivuza wenyine? Ngo we twashakanye yarabyaye iriza, ngo ubwo ni ngewe ufite ikibazo. None se akaba yaragushakiye iki niba adashaka ko mubyarana? Mama, uzi ko ubu tuvugana ntarindwa ataha mu rugo gake gashoboka. Inshuro nyinshi ataha kwa nyina hariyo umugore yamuzaniye. Ibyo ubwira nibyo? Ngo kuki? Ngo Yozefina muri ya santere bose banyita igiporoporo, kandi byose byakwirakwijwe na mabukwe n'iyo ntaya y'umuhungu we. Wowe umwana wanjye Umutoni nguriye igiki? Ngo ni igiporoporo mama, ngo nashatse nagiranye ababyeyi. Tekereza mama, umurenge nkoreramo akazi ka buri munsi k'imibereho myiza y'abaturage. Umva, ibyo bizanzana kwa Yozefina, tuzabonana, tuzibonanira njyewe. Ma, ntabwo mbikubwiye ngo uzaze gutongana na wa mwana wawe. Reka urankonda sinuka. Gusa ndagira ngo unsengere, kandi nubona ngarutse uzambabarire unyakirane yombi, kuko mu myaka maranye na Ntarindwa iyo nishimye nirenga ibiri. Umubyeyi gito, oya tuzabonana. Kurebye kuri telefone yawe ukazunguza umutwe ntabi kenze bite? Hari uyu munsi itariki zingahe Rafael? No. Narababujije. Ntabwo nitwa Rafael, nitwa Rafamana. Urwo ruzina data yanyise ngo aranyitirira sekuru na rwanga rwose. Data mbwira yewe. Uyu ndakubajije ngo uyu munsi itariki zingahe? Nibwo tutabona ariko kwagusha, nibwo tutabona ko ukwezi kwapfuye. Ntibishoboka rero kuko ntibinasanzwe. Guteze izi tariki ntizijya zigera amafaranga yataragera kuri konti yawe. Nde? Ubundi yabaga ari itariki yanyu. Niriwe ncunga ko ubutumwa bugufi buza nahebye. Kahuta. None se ndugufitiye ideni? Ariko twabonana we. Inde nyine. Ndakurahiye namuzinga zinga nkamunyuza mu idirishya do. Dore uko isigaye angana n'urudodo. Katanze. Uwo muntu ninde? Wa mugore wananiwe kubyara. Icyo namubyazaga ni amafaranga. Aba yaratinyutse namwereka uwo ndiwe. Ariko ntari wahaye agahinge uriya mugore koko. Hengeka iki? Uzi ko wamugize igikange neza neza, nsigaye mureba nkamugirira impuhwe. Ntibuze mufitiye se wamutwaye ukamugereka kuwabo. Hakaba uwa kabiri. Nta nakugiraga mugenzi wanjye. Hamana inama zawe sha, kuko ntushobora kumva umusonga wanjye. Ntiwashatse dukurikirana? Ndakubaza ubyaye kangahe? Mbyaye gatatu. Niyo mpamvu udashobora kuva umusonga wanjye rero. Ariko se sha, niba bo mwaragize ibibazo bivuze ko ari uriya mugore wabiteye? Ataba we. Cyangwa we uba wumva ko adakeneye abana cyane ko wowe wari umufite. Wakabimenyegeye ko nari mufite. Ubwo urumva ari ufite ikibazo. Ndabizi se ko ntabasuzumye, ntabwo ndi muganga urabizi. Mwe inzoga nakuguriye rero ugabanya amagambo. Ndayisoma nta kindi. Amagambo wivugisha. Akanywere byeri naryoshye ko niba ari uko njye nta nubwo bakubitanye n'icyaha. Erega yarabivuze ngira ngo ni ukuganira. None yara nakaho ntahira ngiye nawe turabonana. Ariko kiri wa mugabo ni iki? Ntutahana umunabi ntari nukuri pe. Ivugire. Ariko ubundi kutambwiye nkubwira iki uvuga yaba yakoze cyade cyatumye kwimura amafaranga ahembwa. Umva maze iminsi ncunga akageraho, none niba 30 zigeze yarabikoze tu, yarabikoze rwose. Kwimura amafaranga ahembwa guteze? Ubusanzwe ahemberwa kuri konti yanjye nkayabikuza, nako akaba ari njyewe uyacunga. Ariko uburyo wa mugore aranitonda, uwanjye ibyo mbimukojeje ndakurahe yambamba agahembwa akajya kuri konti yawe akaba ariwe uyagenga. Ariko ubwo ushatse kuvuga ko umugore we utegeka amafaranga ye nawe ugategeka yawe rero? Ntabwo ari uko bimeze. None oya ntabwo ari uko bimeze pe. N'umugore wanjye kuko twembi dukora twumvikana nyine, tukumvikana uko dukoresha umutungo wacu, hanyuma bikagenda bite? Ariko rwose mu by'ukuri ahembwa amafaranga ye nanjye ngahembwa yanjye, kandi twabyumvikanyeho. Urumva mbere twabanje guhemberwa kuri konti imwe, akaba ari nyigira akajagari mu mikoreshereze yayo. Yego. Noneho twumvikana kubihindura. Yego. Ubu ngubu nyine yanjye niyo twafatiye inguzanyo yo gukora umushinga wo kwiteza imbere. Bityo ya madamu niyo dukoresha. Njye rwose sinirwa njya no kuri banki. Iki se? Sha, umva. Urabimbwiye ndakumva, numva ko utari umugabo rwose, uri sugabo neza neza. Rero niyo mpamvu udashobora no gusengera. Ndakubonye menya impamvu udashobora no gusengera rwose. Koko ntabwo wohoteye gusengera se ryari? Papa, burya amafaranga yose wayahariye umugore ngo ayategeke. Ubu se sha, niko reka nkubaze, mu rugo umugabo ni nde, umugore ni? Umugabo ni njyewe, umugore ni umugore wawe. Papa sha, umva yohereza no kuba umugore wawe ahubwo. Uzi ko asigaje kuzagukenyeza igitenge akagutegesha igitambaro mu mutwe, yarangiza ndetse akaguhekesha umwana, akaba ariho uturamo ikositimu mugataha ubukwe. Ni impamo se ijya kukubeshya rwose. Umuntu w'umugabo ugategekwa n'umugore. Ariko se bureka nkubaze ubu rimarimo baguhe ni mu bintu mvuze byose igisobanura ko ntegeka ni ikintu ari ubwo si kitumvikana ni reko wowe urambaza ngo ikigaragaza ko agutegeka ni iki? Ni uko ari gukoresha amafaranga nyine. Ntabwo ari uyakoresha nitwe. Ngewe ndakubwiye ngo ngomba kumugenera, nako ndanagusize sha. Urumva ndumva inama zawe nta kigenda. Ubu ngewe ndatashye. Uratashye? Ndatashye. Ariko mutona arambona. Watumije hose urariretse. Nimumva nge ntabwo nongera kunywa, sigara unywa nge nagiye. Ndarinywa tu. Umbabarire wansanganya akazi kenshi rero sinahita nza kureba Furaha we. Nabibonye kandi rwose nta kibazo. Izi ndirimbo z'Imana wansigiyemo zamfashije pe. Ngaho mbwira rero, nkuko nabikubwiye buriya kuri telefone rega sinasobanukiwe neza ibyo umbwira. Aleluya rero, umuntu abantu bizera kusenga. Wa mukecuru nigeze kukuzanira aharwaye ukamusengera nyuma akajya kwa muganga agakira uramwibuka. Ndamwibuka. Buriya zikari we wamuvuye. Niko mbigenza. Buriya umuntu aje hano arwaye ndamusengera nkamubwira ko Imana imbwiye ngo ajye kwa muganga da nta muntu ugiye kuzagwa hano. Josephine rero yaragukunze cyane kandi arakwizera, azi ko nta wundi muntu usenga ngo Imana yumva atarareruye. Haleluya, ishimwe mwami Yesu, ushimwe Kristo ko wanyambitse icyo gikundiro. Rero nari mfite akabazo kandi ako kabazo niwe wakankemurira. Nguteze amatwi mbwira. Nini ndashaka kuzamuzana hano ukadusengera kandi ukaduhana. Ibyo si njyewe hari ikibazo mbigiraho, iyo ntangiye gusenga ubuhanuzi burizana. Nyine urebye icyifuzo cyanjye ni uko Josephine ategeka umuhungu we gutandukana n'umugore we. Utiki? Urumva Josephine yagize atyo aranganiriza arandirira koko nyine ambwira ko afite agahinda gakomeye kuko umuhungu we umwe rukumbi yagize atyo agashaka umugore bamaranye imyaka myinshi kubyara byaranze. Yo, mbega ikigeragezo nanjye ubwanjye natinyaga we. Nyine kuko umukecuru Josephine abizi neza ko nta mbuto wabibi wanjye ngo irumbe, we yangiriye icyizere nyine anzana mu rugo rwe. Yakuzanye mu rugo rwe kuhamara iki? Ndahaba nyine, iyo umuhungu we avuye ku kazi arahansanga nyine nawe ibindi urabyumva, mbese nyine aragira ngo nzamubyarire. Mu izina rya Yesu. Haleluya, wivuga utyo. Ubona wicaye mu rugo rw'umugabo wawe ntumenye ko hari abandi bantu bagowe. None se ko nabaga mu isantere nkodesha inzu ngomba gutunga abana babiri nturuturaka twa nta kigenda. Urumva ntaragize amahirwe koko. Josephine ni umukire afite inzu nini nyibamo ntawe uri bunyishyuza ubukode. Mu rugo rwe njye n'abana banjye turarya tugahaga babura amata. Ahubwo rwose nsengera ndigemo mfatwe nk'umwamikazi mu rugo rwe. Kugusengera nagusengera rwose, ariko ubwo nyine uwo mwene data warubuze muramusenyeye. Kandi aricyo ngira ngo mfashe negukana uwo mugabo burundu. Ndashaka kuzazana Josephine hano ukamubwira ibyo Imana yakweretse ku mukazana we. Bimeze bite? Erika birahwihwiswa ko kera akiri umunyeshuri yari ikiraya, yari indaya butwi. Cya gikorwa cyasindaga kikarara no mu muhanda, abagabo bakagisimbura naho uko bashaka kitabizi. Uzashyiremo ko cyakuyemo inda zitabarika bikageraho na nyababyeyi kavamo, akaba ariyo mpamvu kitabyara. Ese nk'ubwo ko numva icyo cyifuzo gikomeye muzampa ngahe? Ariko se ntayendwa mugabo wanjye watewe n'ibiki? Ibyo gutaha undi munsi watangiye nari mbimenyereye rwose, ariko ibyo gutaha umenagura ibintu sinzi uko nza. Subutu we, funga uwo munwa wawe none aha ngaha. Yego ko Nakubwiye ngo funga uwo munwa wawe muri wa mugome Ibyo ni wambaye umugome. Nta soni. Uru ni ukugira ngo nkwereke ko ndi umugabo. Ugiye kubanza ukuremo imyenda yose uyishyire hariya ndeba. Ubundi ngutegeke ibyo nshaka byose. Mana yanjye nacumuye iki? Niko bimeze. Hari ko twashakanye dukundana. Ikigeragezo twahuye nacyo nkaba ntarakigizemo uruhare. Ibyo uvuga ni ibiki ko? Umuto. Karame. Umuto. Karame. Agasuzuguro usigaranye ndashaka kukakumaramo. Urumva? Ko ntako mfite. Ubundi ntako mfite. Ntako rwose. Urumva ndashaka kukwereka ko ari njyewe mugabo muri uru rugo. Urumva? Nta soni ku neza nyarwo umaze icyumweru agishyuza amubwira ko nzayamuha ukwezi kwapfuye none nkaba. Mbese muri make urya amadeni ngo umutoni azahembwa wishyure. Urayazana ndakubwira ngo uzane ikarita yawe nako n'agatabo ka banki kandi uzane wayasinyiye ukazane wasinye. Ko nta narabikubwiye ko bizahinduka ariko ntari. Ngo bizahinduka. Mwana we ngo bizahinduka sha. Ayo iki gisoro nteye kimfata uzi ko cyari kumena umutwe. Nari uzikanya iyi mfata mu jisho ntiryari kuvamo koko. Rikavamo sha. Ubonye nibura wavuyemo amaso yose ahubwo ukajya ugenda urindagira utarora uyujya. Ubundi kureba se bikomara iki? Reka nkureke njye kwiryamira. Ujya he? Ukoze gutaha umenye iki? Kandi umenye ko ubwawe. Niko uranutse ngo ndi inkunguzi sha muto. Ngo njyewe ndi inkunguzi sha. Uravuze ngo ndi inkunguzi sha. Uravuze ngo ndi inkunguzi. Ngo we wamaye amahoro. Wamaye amahoro ko mu gitondo njya ku kazi nari. Niko ngurajya mu gitondo ku kazi. Njya ku kazi nyine nka. Navuze ngo kora muri iyo shakoshi yawe uvanemo ikarita ya banki. Agatabo ka banki ubundi usinye. Umereze niba ari nayo wabikirwa bitsa ahubwo. Uyame vuba vuba niko mvuze. Gira vuba. Ubwo si icyemezo cyo guhindura konte mpembe ngo yaragifashe nta bitekerezo. Umva ngo guhindura sha. Ngo guhindura. Umva urongera kubihakana. Gira vuba. Kora ibyo mvuze vuba vuba. Gira vuba niko mvuze. Ihangane ibyo nkora. Ngo wagize sha. Ariko ubwo wadukaje kumwumva rwose. Ngo wagize. Birakabije we. Ngo wagize ute sha. Ngo wagize ute. Nta soni. Sha. Umva. Sha. Urayazana. Wambabariye kuko we. Urayazana ariko mvuze. Ndakubwiye yose amafaranga nakoreye yahembwa ntibihagije narindwa we. Sana telefone yawe. Yifata ari kuma amahoro. Sana sha. Umva neza. Neza. Ifate we. Ngaho gira vumbwira umubare w'ibanga vuba. Mbwira pasiyadi yawe. Gira vuga vuga. Utongera kunkubita n'ubundi wamvunnye nari. Ndakubwiye ngo gira vuba mbwira. Ahubwo nyingurira njya kwa muganga. Ngo kira ujye kwa muganga. Ndakubwiye ngo kira telefone wandikeho umubare w'ibanga vuba. Gira vuba kandi niko mbwira. 200 byanditsemo uzi ko mbizi. Umva zana nayo wabikuje vuba none aha ngaha. Yazane se nyine. Kandi akunyuka wa mugore. Ndakunyuka sha. Ndakunyuka. Zana vuba. Kuba ko n'ubundi wakuvunnye naremba. Niba ushaka kuvunike. Zana vuba. Zana. Ese mwaramutse? Ego, ko mwazindutse kurusha umwaka ubu mwabyutse ryari mwemayi? Azinduka baryamye Yozefi. Waba utaryamye se ukabyuka? Komeruka dufite umutekano usesuye se, iwanyu habaye iki cyatumye mutaryama? Ariko Yozefi, ndakumva. Uri mubyeyi nyabaki? Uvuze ngo iki? Ndakubajije ngo uri mubyeyi nyabaki? Ubona urugo rw'umwana we rugurumana aho kuruzimya akenyegeza umuriro. Ego mana, umbandirwe ndarivure mama we. Ibyo uvuga rwose sinzi n'ibyo ari byo. Iwacu ntitubandwa rero. Mva mbese. Ubwo ko byari bikwiye ko ari njye utabara nkajyana umutoni kwa muganga uturanye nawe. Ego, yabaye ikizi. Cyangwa yarasamye sinabimenya. Kwa muganga se hajyayo abagore batwite gusa. Mwemayi, vuga ikikugenza njye kwirangurira inzoga. Yozefi, ndakumva. Umbwirire umuhungu wawe uti uyu munsi ndamwihanganiye kubera ko umwana wanjye yabinsabye. Ubutaha nibeshya akankubitira umwana nzahamagara inzego z'umutekano zimute muri yombi. Urabyumva? Ubwo nibyo byakugenzaga? Si icyo cyonyine. Nje no kukwibutsa ko Umutoni namubahaye ari umukobwa, nkaba namushaka iwanjye ari umugore. Uneze amatwi kandi ko nashaka kongera kumva ari wowe cyangwa umuhungu wawe mwamubujije amahoro. Warakoze kuduha umukobwa ntugasekwe mubyeyi we. Ugize ngo iki Yozefi? Abahawe abakobwa ubu baruzukuruje twe turi aho kuko mwaduhaye igiporoporo. Ngo igiporoporo? Burya ibyo nabwiwe ni ukuri Yozefi. Uratinyuka ukita umukazana wawe igiporoporo koko? None ko mubyeyi gito. None atabacyo afite iki mu nda ye? Uri muganga se waramusuzumye usanga ayo magambo uvuga ari ukuri? Ngo nuwendeye nyina mu nyenga yaramenyekanye disi we. Icyakora biratangaje kumva umuntu w'umubyeyi akoresha imvugo nk'izo z'inyandagazi. Ugatinyuka ugatuka umukazana wawe koko? Aho kuza kuntera isereri mu gitondo wari ukwiye kudusubiza inkwano zacu ahubwo. Ngo iki? Ubu turi mu wuhe mwakara? Uwo turimo wose. Icyo nzi ni uko mpagaze mu kuri. Ubundi igiti giterwa kugira ngo cyere imbuto. Iyo kiteze kiratemwa kikajugunywa mu muriro. Umwana wanjye niwe ugereranya n'igiti Yozefi. Nshatse kuvuga ko yari akwiye kumvira mu rugo rw'umwana hakinjiramo umugore muzima ushobora kubyara. Uravuga ngo umwana wanjye ari igiporoporo nta n'isoni. Kuki umuhungu wawe atari we giporoporo mbese? Kuki atinya kujya kwa muganga niba azi neza ko atari we ufite ikibazo? None siriza ni so wamubyaye cyangwa ni sogokuru wawe? Se nk'ubwo abakurambere ubazanye ute mu gihe cy'ubu koko? Ko babayeho mu cyatambutse aho bari umubyeyi w'inkorashyano naha. Ntuntukire mu rugo rwanjye mwemaye. Ndakwiyamye nakoroheye bihagije none utangiye no kutondagira. Ndakwiyamye rwose gutondagira. Umva ubusanzwe nditonda. Witonda iki? Ariko ku mwana wanjye nta mikino Yozefi. Nubona umuhungu wawe bamutambikanye ubuguru budakora hasi ntuzagire ngo sinamubure. Nako nawe iyi nshuro ndihanganye kuko nubashye umwana wanjye udashaka gufungisha umugabo we. Yego di. Ariko umubwire ngo nibeshya kongera kuntungira umwana urutoki. Azamenye ko data yabyaye imbwakazi. Wabyumvise? Wabyumvise? Ndabarambiwe. Mbabarira ntinze gato muto. Nari kumwe n'umuntu washakaga serivisi. Noneho ndananiwe nyir'umuri, ndananiwe pe. Jesus. Umuto wabaye iki? Nuko nabaye kwa muganga mvuyeyo mu gitondo. None yanjye. Wajyanye nande se kwa muganga utampamagaye sha? Nahamagaye mama niwe twararanye. Baba we. Nyir'umuri ndakumva. Nsanzwe nihanganira ibitutsi bya ntarindwa. Nkihanganira kunca inyuma nkabimenya. Ariko birakabije. Ariko ubwo bigeze aho kunkubita sinzi ko nzakomeza kwihangana. Birakabije rwose. Uzi n'ibindi ngiye kohereza abadaso bamufate. Uramenye nyir'umuri rwose. Sinafungisha umugabo wanjye. Ndetse aha mu murenge nta muntu ugomba kumenya ibyambaye. Oya rwose muto. Na mama namwinginze ngo aceceke. Abantu bose bambonye twababwiye ko ari moto yarayingushije. Umutoni inshuti yanjye. Si wowe wirirwa wigisha abantu ko atari byiza guceceka ihohoterwa. Umuntu agukubise akakuvuna gutya, urabona no kukwica atazakwica. Mbabarira umbwire ko nshimye wabeshya batazi kwitegereza se. Ubu mukanya gitifu naza akakubaza icyo wabaye, uramubeshya utyo abyemere. Mu kanya nusohoka ugahura n'uhagarariye polisi muri uyu murenge wacu akakubaza icyo wabaye, nawe uramubeshya ko ari moto. Iryo shyundu riri mu gahanga ukuboko wikoreye ese yanakuriye n'inzara ko mbona washwaradutse ahangaha. Ariko mana yanjye ibi ni ibiki koko? Kwa muganga bampaye ikiruhuko cy'iminsi 5. Ndava nsabye n'ikiruhuko cyanjye iyo minsi izajya kurangira narakize. Oya rwose. Ndagira ngo ngende ari gitifu cyangwa ari abapolisi bakorera hano nta n'umwe urambona. Ariko mana yanjye none se ubugiye mu rugo iwanjye? Usanze umuntu waguhondaguye gutya none ntari bukwice koko muto? Naho warurayemo yamaze kungira atya asanga indaya ye kwa nyina. Yego rwose. Icyo ngo wamagariye rero ni ukugusaba kunkurikiranira ibibazo by'abaturage bitarakemuka. Aha. Uyu ni wa muryango wa Ryumugabe na Mukakayondi. Babandi baherutse kurwana bakanitwikira. Yego. Gitifu arabizi. Yari yanshinze kubafasha gukemura ikibazo cyabo. Nta kibabaje nko kwirirwa uzimya umuriro w'abandi uwawe ugurumana. Niyo mpamvu ngomba kwihangana. Nta muntu ugomba kumenya ibibazo mfite iwanjye. Kuko buriya niyo ndi kumwe na Ntarindwa nkahura n'abantu mpita mwifatisha ukuboko ngashinyika kugira ngo bagire ngo tubanye neza. Ubu se shaho ko abagusaba serivisi batangiye kugukomangirara? Umuto! Umutoni! Umutoni we, ubu koko ni gucyangengera ngo musaza wanjye yakugize. Mana we, ihangane. Reka nkureke uganire na muramukazi wawe muto, kandi ntugire ikibazo, abakeneye serivisi zawe zose ndazibafasha, sibyo? Tabita nagusindagiza gutahane. Ibi ni ibigaragara inyuma. Tabita we, ni musaza wawe yamfasha arandiga kugeza ubwo numva umwuka ugiye guhera neza neza. Ndababaye muto, ndababaye, ntushobora kubyumva. Ngize agahinda kenshi kuko ubona umeze utya ryo waguhuje na musaza wanjye. Nkubwije ukuri sinashakanye na Ntarindwa kuko wamundangiye Tabi. Namushatse kuko namukunze. Tabizi. Bityo icyaha nakoze nta kindi ni ukumukunda. Kubura urubyara mpora byo si icyaha cyanjye kuko nta ruhare nabigizemo pe. Ubu se yagukubise atya akuziza ko wabuze urubyaro? Mbega umugabo mubi. Tabi, ndakumva. Imyaka yose maranye na musaza wawe sinigeze menya uko umushahara wanjye usa, kuko ariwe wawuhembwaga. Ibaze ni ukuri. Korera amariye gukungikana furaha ayo yangeneraga yo gukoresha mu rugo nayo yarayakase, mbona birakabije pe. Mfata icyemezo ntawe ngishije inama, mpindura konte mpemberwa. Ndakumva umuto, ibyo wakoze nibyo rwose. Ubwo rero yategereje kubona SMS y'uko nahembwe nk'uko bisanzwe araheba, niko gutaha yabishe antegeka kuyamuha yose, ngo yari yarayemereye umuntu afitiye ideni kuyamwishyura. Umva ye, nkibaza icyo akoresha ayo madeni afata nkakibura. Ubwo nyine nayo guha iryo habara. Tabi, ndakumva. Uzi ko mu mpera z'umwaka ushize ari njye wabonye inzu isigaye isa nabi, nkafata inguzanyo mu kibina nkayivugurura. Yo, Ntarindwa yavuga ko afata amadeni y'iki koko? Yo kunezeza furaha. None se wamureze ko umuntu waguhondaguye gutya ashobora no kukwica umuto? Nzapfe mveho n'ubundi ntacyo maze kuri iyi si. Tabi, iryo jambo risubirana umuto. Umuntu leta yizeye ikagushinga imibereho myiza y'abaturage batuye umurenge wose, uravuga ngo ntacyo umaze koko? Ntacyo maze Tabita we, nakagize akamaro nakunguye umuryango nashatsemo, kuko banshatse bagamije kwagura umuryango wabo. Icyo cyasha Imana yanteye cyo kutabyara nicyo cyatumye umugabo wanjye antera icyizere. Ako ni akantu gato cyane yuririraho kugira ngo ahagarare ku mafuti ye. Ubu se ni abantu bangahe bafite ikibazo nk'icyanyu kandi bakaba bihanganiranye bategereje ugushaka kw'Imana? Ni bangahe bakigize bakihangana bakivuza ubu bakaba barabyaye? Umuswa aranga ko mwivuza yarangiza nako reka nceceke ntavuga nabi, reka nceceke umuto. Aho mpurirana Ntarindwa aribagirwa ko tuva indimu. Uyu mutipe bite ko ikintu akomangiye? Undi barimura nze muhamagare kuri telefone, wasanga si ntazo yagiye akanya yabasohotse mu biro koko. Nze numve. Allo? Umva niko shana ari wagiye ko hari fagitire nayo nkuzanye zazanywe n'abakiriya arakupye. Ese ntawe uhari arankupye. Wari urimo n'igihe nakomangiye jya mwese ngaho ubaye igikoma kubiri by'uyu mubiri wose mani. Umva banzubwire niba bagiye rafa. Ntibagiye se? Mbwira yewe niko nkubajije. Ni wowe inshuti ngira rwose, niba kubaza uvuge ku busanzwe ndi umuntu w'umunyamahoro, urumva neza, ndetse uzanatanga ubuhamya mu rukiko kunzi neza kuva turi abana, kandi niko kuri. Urumva, twariganye amashuri abanza, twiganye ayisumbuye, kaminuza rwose nibwo twatandukanye. Urumva, kuko nari ngiye kwiga finance nyine, wowe ugiye kwiga ibindi. Ibi byo ntibyo nari mu rukiko urajyayo gukora iki? Ninde wakureze se ubundi? Yewe, ariko se ugiye kuvuga ko nta bapolisi babiri wabonye binjira mu biro by'umuyobozi? Ndakubaza, niko nta soni wowe? Ntababonye, mbazanye nawe binjiramo baraganira, ubundi barasohoka baragenda. Yaba tata we, uwo wabonye nyine wambaye inyenyeri ngo ni mubyara we, baherukanaga kera. Uravugisha ukuri? Yari atambutse rero ngo agiye ku karere mu nama, ubwo nyine aravuga ngo reka musuhuze. Awe tata we, none se mbwira vuga, ariko mu by'ukuri wari wifungiranye kubera gutinya abapolisi. Ceceka sha, nzi ko nta kinyabiziga utwara ngo wagonze umuntu uriruka, ntarerwa wakoze. Nuko utari njyewe. Wakoze iki se? Niko wenda kurahiye ibyo byuya byose ni ikigero ryakubijije ibyuya. Umva, ndakubwiye ngo reka mbanze nsubize ubwenge ku gihe. None se n'icyo wakoze? Neza neza we, mana yanjye we, mu bintu ntinya buriya uburoko buza ku mwanya wa mbere. Yego, ntabwo nakumva kubona abapolisi hano bihuriye he no kugufunga? Umva, kwihangana byananiye Rafa, byananiye kwihangana rwose, ndakidiha. Igiki se? Cya kimara cy'umugore we ngo ni Umutoni. Ntakidishye rwose. Wicaye aha mu biro wasize ukubise umugore nari nitonze ndamunyuka, ibyo bita kunyuka, ariko kandi nizeye ko agasuzuguro kamushizemo. Urumva, namunyutse rwose, nta bintu byinshi. Umva, aho ndagukarabye, ndagukarabye, ikindi kandi ndakugaye. Urangaye kuko nakubise umugore. Umugabo ukubita umugore nta mugabo umurimo rwose. Mva, ndagukarabye, ndakugaye, nakubwiye Rafael, ndakubwiye ngo nuko atari we washatse Umutoni, uko nkuzi wowe wari kuba waramwishe, ahubwo narindwa ndihangana. Oya, hihanganye Umutoni wakuretse ugahembwa umushahara yakoreye ntari. Inshuro zose arahembwa amafaranga akajya iwawe. Abantu bose bazi Umutoni bamuzi nk'umugore witonda, umugore mwiza ugira umutima mwiza kandi witanga mu kazi ke. Garukiraho tumashwana nawe Rafael, ndakubwiye ngo ceceka ntibongere uranyita Rafael nanone. Ndafana ko mva nkubwire rero, ni ukuri niba warambuye ibiganza byawe ugakubita umugore, abo bapolisi utinya batinze kuza kugufata pe. Ndakurahiye, uri murakomanga ku biro byabo. Kabyara mu nyumvira inshuti zo muri iyi minsi ya nyuma koko. Uranyifuriza gufungura fa? Ni ukuri ko Imana ndakugaye cyane, kandi icyo cyaha bakigufungiye. Ngaho ndi Rafa, sinababara pe, ibyo nkubwiye ni ukuri kwanjye kandi guhagazeho. Yego ye inshuti, ariko ibintu byo guhohotera umugore ntabwo ushobora kubigushyigikiramo. Yego ye. Aha reka dore akira fagitire nari nkuzaniye. Hama nubwo bwoba bwawe nkabona mu kanya polisi ije kukujyana sha. Yego ntari Rafa. Ese ko wari uzi neza ko ari icyaha ubundi wagikoreye iki? Horeresha njyewe ndi wowe aho guhama hano n'ubwo bwoba, nasaba uruhushya nkajya gushaka umugore wanjye nababaje nkamusaba imbabazi, wenda yakubabarira ntanakurege. Hari uzi ko babivuze ukuri ngo umuntu akora icyaha abizi kandi abishaka koko. Wowe ubwawe wakoze icyaha ntiwasabye imbabazi, uratengurwa kubera ubwoba. Ahubwo se Rafa wanyemereye nkagutuma ukantuma iki? Ukajya iwanjye ugatera icyumvirizo, urumva neza, ukanyumvira impumeko hari nuko atekereza, kuko namugize rwose ndabizi ntiyabashije kujya mu kazi. Ibyo ndabihakanye pe. Urabihakanye? Ndabihakanye. Umva igireyo, umva nkugire inama ariko. Iyihe? Wowe genda ahubwo umusaba imbabazi. Njyewe? Kandi nukuri nibuze ubwenge ntuzongere gukora iryo kosa pe. Furaha, uri mu make ko nguhamagara ntiwitabe? Naje mama wanjye. Akira mwana wa. Impano nkuzaniye. Unzanira impano nkande wowe? Ninde wakubwiye ko nkeneye impano zawe? Ubu se unzaniye izo mpano ngo nibagirwe ibitutsi nyoko yaje kuntukira hano iwanjye? Unzaniye impano se ngo bigende bite? Furaha mwana wanjye. Karame mama. Garura hano izo ngirwa mpano bataba badushyiriyemo kabutindi. Akira. Niko se muko. Karame. Nako ndebera Furaha we. Iki ni igiki? Ariko ni cyiza ma. Unzanira iki kintagazi ngewe ndi umugore wa Shabani b'abapagasi wo kwa nyoko. Ariko mukecuru. Mukecuru iki? Ngewe Yozefina bakubwiye ko nabuze amafaranga yo kwigurira igitenge cyiza ku buryo ujya mu isoko ry'inaha ukangurira za musazi. Ariko se ubundi cyiza cyaguturukaho ni igiki? Nagatangaye. Fura. Karame ma. Genda umpereze umukasi hariya mu nzu. Nzanira umukasi. Ariko abantu bashira isoni ye. Sibinguyu yazanye ni ibiki? Ibi ni ibiki koko? Ye? Siwe uko yatindanye uyu mukasi yawubuze. Niko Fura? Furaha? Mama ndawuzanye nguyu. Banguka mpereza hano nkwereke. Mpereza hano nkwereke. Mfasha. Fata hano nkwereke. Komeza ngikate neza sha. Fasha Fura. Tugikate cyane rwose. Ma mukecuru fasha rata. Ibyo ukoze ni ibiki? Igikate cyose kata cyane. Basi nzagiye abagikeneye reka kugikatagura gutya. Mfasha na hano Fura. Fasha ngafate ngakate ibikata. Ibi bimbayeho ni ibiki koko? Nukuri urahemutse nakurambabaje mukecuru. Agikase. Hababaye yambabariye umugabo wanjye wagiye rurese. Kuko yarapfuye bukeye bwaho mbyara umuhungu yari amaze igihe ategereje. Nta soni ngo ndakubabaje. Niba ubabaye umanuke wirohe muri kamira abagenzi cyangwa werekeze Nyabarongo ugende n'ubundi ntacyo umaze ku isi. Mama. None urumva icyo umaze ari iki? Birashoboka ko wowe ntacyo nkumariye, ariko hari benshi mfitiye akamaro n'igihugu cyanjye kirimo. Igihugu kimariye iki se muko? Kuzuza imisarani gusa. Nyir'ijuru we. Rekeraho umukecuru ayo wavuze arahagije. Arewe. Ubundi umutima wanjye niwe wanshutse ungira inama yo kukugurira impano nibwira ko ahari wasubiza agatima impembero maze ukareka gushuka umugabo wanjye umubu. Uzi kwirirwa ku murenge ugira inama abawugana kandi ntayo wigiriye. Ariko ubundi nahewe n'uwo guhaye akazi ku murenge wacu rwose. Bizampagurutse ino nge kwa meya mubwire ko yaduhangitse. Icyari kinzanye ndakibonye reka ngende. Atu! Urakagenda buheriheri nk'amahembe y'imbwa. Yesu ma cyakoze uramukoze umenya atazagaruka ahangaha pe. Nicyo nashakaga. Simushaka ku muharuro wanjye atazava aho gutera umwaku nawe ntusame mwana wawe. Ubundi se uko kigiye maze hano ko bitaba ntiyabirangije ma. Ubusanzwe birashoboka ko nabonana n'umugabo kangahe naratwita. Ahubwo mfite ubwoba ko yaba yarandogeye umwana. Ni ukuri. Wa mugani kubyara twese hariya mu isantire tubizi. Ni gute umuhungu wanjye atagutera inda koko? Ma nyamara ubyigeho neza. Uriya mugore yaramurebeye. Cyangwa rero wemeruze tujyane kureba wa munyamasengesha dusengere. Ariko menye ko yandogeye umwana namwica we. Nsanze yarandogeye umwana namwica bakamfunga. Erega ibiporoporo nta n'impuhwe bigira buriya yamugirayo da. Inama nuko waza tukajya kureba umuntu nyine akadusengera. Uzi ko ari byo. Ariko rero hagati aho mama urahemutse. Iki gitenge ukataguye cyari cyiza kubi pe. Umva kandi icyo mfa n'abakene. Ubwo rero wagishakaga. Camana ukuri ko Imana ntakweshyana ningikeneye pe. Yego. Ese ku muhungu wawe nta n'icyo arangurira kuva naza ha. Kandi nyine nubwo wakise musazi gishobora kuba kinahenze pe. Niba yarakiguze make yakiguze 25,000. Si bya bindi bya 12 twese twambara. Aramasi. Mabuja kutaza ngo tugende. Ingurube twazanye ko baziguze utegereje iki? Reka aracitse Shabani we. Aracitse. Indese. Yagendageze ngo ni umukwe wanjye yewe. Mbonye umuntu usa nawe aca mu maso. Mabuja umukwe ubundi ko ari umuntu wo kubahwa bigenze bite ngo umutuke? Ubaho wiyubashye Shabani we. Ariko koko umwana niwe wiha ingobyi. Reka ubu rero urumva Shaba? Kumva. Uranamperekeza duce kuri banki. Aya mafaranga tugurishije iriya ngurube n'ibyana byayo. Ndashaka kuyashyira kuri konti y'umwana wanjye. Ngo iki? Yose se? Yose Shaba. Uko yaba ari menshi ra? Hashize igihe kirekire ntacyo muha umwana wanjye. Nako arayakeneye cyane, agomba kujya kwivuza. Ariko disi ukuntu nkunda umukobwa wawe ni uko. Shaba ko wimyoje se? Gutega birakatsindwa. Umutoni ntaba yarancitse. Eka. Ariko uzi ko dusa n'abareranwe. Igihe nagereye iwawe mfite imyaka 18, buriya wese iyo yari afite ra? Ako shaba. Caho tuganire tugenda yewe. Nyamara uransetse kandi ndabizi ko Umutoni tungana. Kandi nanamukundaga cyane ko yavaga kwiga akaza akamfasha imirimo. Yewe ntiyirirwa yicaye mu ruganiriro nk'abandi banyamashuri. Ewe umwana wanjye ntiyari kwitwara gutyo kubera yuko naramureze nyine. Tukaganira tugaseka, akambwira ibyo ku ishuri, nanjye nkamubwira amakuru y'ibyabaye mu cyaro byose adahari. Erega ndabizi kandi ndabyibuka nk'ibyabaye ejo shaba. Kandi ni ukuri ndabigushimira. Murakoze. Ndagushimira ko wambereye umwana mwiza. Ntushukwe n'inzoga ngo unanirwe gukura. Buriya nibyo byatumye ushobora kwiyubaka ukaba wubatse n'urugo rwawe. Ni wowe mbishimira mubyeyi mwiza. Uzi ko naje gukora iwawe mvuye mu ngo zirenga 8 kubera kunanirana. Uwakundangiye yarabimbwesha abani we. Ambwira ko uzi gukora rwose, ugahinga ukagira n'umugisha kuko aho wageraga inka zarabyaraga. Ariko ingeso yo gusinda ukiri umwana ikakunaniza kugira aho uba. Buriya rero mubyeyi, ijambo rimwe ryonyine wambwiye niryo ryatumye nisubiraho. Ijambo rimwe? Ko nzi ko nakubwiye amagambo menshi se, iryo ni irihe shaba? Umunsi nza nasinze ari nijoro. Urabyibuka? Ndabyibuka. Nari nanakoze amakosa akomeye rwose, inka z'iburayi zabira kubi. Ko numva sibyo utabikoze rimwe shabani we. Nibwo nahitaga mbireka burundu. Bukeye bwaho warambwiye ngo Shabani uracyari umwana muto, ufite urugendo rurerure cyane ugomba kugenda, ariko ni wowe ubwawe uzatuma ruba rubi cyangwa rwiza. Arakubeshye se? Kuhembwa ukwezi gushira ufite amafaranga angahe? Bavuga ngo ntayo. Ahubwo se kuko kwajyaga gushira waranayamaze watangiye kunguza. Urangije urambwira ngo abandi barakwirukanye, ariko njyewe sinzakwirukana, nzakureka wijyana. Ariko umenye ko ari wowe ubwawe wihemukira, nta wundi uhemukira. Nimuwe nabaga ngufitiye shaba. None se ubwo kukubwira ko ari wowe wihemukira nicyo cyatumye wisubiraho shaba? Wongeye ko mpemukira n'abazankomokaho, kuko nintisubiraho ngo nkorere amafaranga azangirira akamaro, abo nzabyara bazansanga mu bukene, nabo bazaba bakene, abo bazabyara nabo bazaba bakene, mbese ngakomokwaho n'abakene nk'uko data yapfuye ari umukene. Igisekuru mbese. Ayo we Shabani we, mbabarire naragucyuriye. Oya, ibyo rwose ntabwo nabyibukaga. Oya rwose wikwicira urubanza ntiwigeze uncyurira. Wambwije ukuri kandi niyemeje kubihindura. Buriya rwose nubwo mu minsi ishize wangira inama yo kuzigama, njye n'umugore wanjye twari twarabiganiriyeho. Nibyo? Yego rwose, kandi ndabashimira ko ubu noneho mwiguriye itungo muyo nagurishije uyu munsi. Erega umuntu ashobora gutangira buhoro buhoro akagera kure cyane rwose. Mbega umuvumba uramutse. Ariko rero murahirutse da. Aho twavuganiye mumbwira ko mugeze ahazamuka. Ese ugira ngo inzira iva iwacu iza hano atazamuka ahangana iki? Ewe reka twanzike rero. Impamvu nabasabye kuzinduka ni uko ngira urugamba rwanjye ndurwana hakiri kare. Dore ubu kuva saa 9 nari narutangiye. Wakoze cyane mukozi w'Imana, rurwane rwose. Wabona ushyiguye kabutindi igumbahisha inkoko mu rugo rw'umwana wanjye. Wishidikanya mama, aleluya ndamwizeye pe. Nukuri arakora, Nubwo utarasubizwa ntuzakuka umutima, Yesu arakora. Mana y'icyubahiro ndagushima, ndagushimira cyane ko wantoranyije mwami Imana, ukansiga amavuta, ukanyambika imbaraga zo gusengera ubwoko bwawe. Ushimwe Mana, haleluya. Haleluya mwami Imana, ndakumva ishakaribakataka. Haleluya Yesu ushimwe, ushimwe kucukumbura imigambi y'ingunzu n'inshakura rakaribadika mwami, ndakumva mwami wanjye Kristo, ndakumva vuga, ndakumva mwami. Yego papa urakoze mwami, nibyo ndakumvise mwami Imana. Ashakaribakataka. Oh Kristo Jesus, Jesus. Bakobwa ba Yesu muteze amatwi, muranyumva neza. Rakaribatikasha. Yesu mwami Imana uri hano, uri hano papa, uri hano Kristo, uri hano mwami wanjye. Amina. Imana iravuze ngo izi mirimo yawe, izi kugaburira imfubyi, ukakira indushyi mu rugo rwawe, ari nayo mpamvu itazagutererana. Shimwa Mana, shimwa Mana. Amena, amena. Ashakaribatika. Oh Yesu ngwino mwami, ndakumva uri hano, ndakumva papa, ndakumva urahari, urahari mukecuru mwiza. Yesu aravuze ngo umubabaro wawe yose yarawubonye kandi nta kimunanira. Shimwa mama, ndabizi mwana, mwami Mana ndabizi nta kikunanira. Tega amatwi wumve, ndakumva mukozi w'Imana. Umuhungu wawe umwe rukumba akaba n'abucura bwawe. Yesu arambwiye ngo nta wundi yasize ni umugore wirabura mugufi wambara amadarubindi. Kristo urakoze kuri hano. Ashakaribatika. Oh Yesu ndakumva mwami w'abami. Mama kurize mama. Ndi mu bashimiye umwana wanjye umutoni none aramurunduye. Oh my God, dutabare n'ukuri. Munyumve nanone, turakumva mukozi w'Imana. Papa mbwira ndakumva. Imana iravuze ngo umwaka utaha igihe nk'iki, muranyumva neza? Imana iravuze ngo umwaka utaha igihe nk'iki hazaba akikiye impanga z'abahungu ku bibero bye. Haleluya Kristo urakoze. Munyumve neza, Imana iracyatubwira ngo ariko mugomba kubanza kwikiza uwo mugore, kuko hari ibintu yatabye mu giti yateye mu rugo rwe, ahora yuhira umunsi ku wundi. Icyo nicyo gituma wefuraho udasama. Muranyumva? Niko Imana ivuze. Urakoze Yesu, urakoze Yesu. Ngo yabikoze kuko azi neza ko uramutse usamye ibyo byose byajya ku mugaragaro. Murabyumva neza? Ngo bikamenyekana ko yashatse ari inzira irangaye. Nuko Imana imbwiye. Urakoze mwami w'abami, urakoze Yesu. Kandi Yesu ambwiye ko ari inzira irangaye. Muranyumva neza? Adashobora kuzabyara nubwo byagenda gute, kuko Imana itari gukomeza kwihanganira ubusambanyi bwe, yaramuretse avamo nyababyeyi. Ashakaribatika. Yesu urakoze. Imana iri hano, Imana iri hano, Imana iri hano, Imana iri hano. Thank you Jesus. Urakoze mwami w'abami. Imana irahari, mwayumvise. Icyubahiro kibi cyawe Mana. Imana ishimwe n'ukuri, bishyire ku mugaragaro Mana twizera, Mana dusenga, Mana yacu turakwinginze, ubishyire ku mugaragaro, mwereke ko Imana ishobora byose. Mutamaze Mana, mwambike ubusa mu muhanda Mana, mwiture ibyadukoreye Mana, mubabaze Mana. Furaha, Imana si uko ikora, nta soni. Urasenga ubwira Imana ngo yambure abantu ubusa ku muhanda. Imana si uko ikora. Niba bishoboka izaba umwambure mwana wa, izamwikoreza isakamburira ku mutwe, imuhindura akabarore. Mbega umugore mubi. Nukuri arakora, nubwo utarasubizwa ntuzakuka umutima, Yesu arakora. Harakuzungereza ukazunguka. Yego ko bigenze bite ko utashye kare noneho sheri? Saa 4. Woraje kare aho naje si iwanjye niko ndakubwiye ngo ngomba gutahisha yewe ntari. Umenye ko ntigeze nteka rero kuko maze no kumenyera kwakira ko utaha iwanyu ukaza bwenda guke. Uvuze guki muto? Kuko nta biryo bihari. Ngo gwiki? Umugani wawe nta n'uwo ntekera. Nta bihari da. Rero wahisemo kutarya rero. Ariko mukagira ibara. Rero si iyo utariye utekereza ko yera agomba kurya yera arirwa. Ndakubaza washinze uyu mugore. Kandi ubu wabona ntarindwa atonganiye ibiryo. Ngo mu by'ukuri uheruka kurya muri uru rugo ryari ntarindwa. Ndavuze ngo ibyo ntibivuze ko ngomba gutaha iwanjye ngo nsange utatetse. Urabyumva? Ubu koko no guteka birakurereye kandi nicyo cyonyine wari ushoboye. Rwose mugabo wanjye iyo umbwira ko uri butahe hano mba nabikoze. Ariko nakiriye ko washakiye undi mugore mu nzu mwanyoko. Ariko mana kumbafu hasoni nk'ubu koko mu by'ukuri umoye iki? Uwakubaza icyo nkubitiye urushyi wakivuga. Mbese muri make wangize igikinisho wigiraho imirwano. Nk'uko wabivuze ubundi izi saha sinakagombye kuba ndi hano. None se nyine uje kunkubita? Ndakubwiye ngo mpari kubera impamvu rwose. Waba wisubiyeho se muga? Ndabirambiwe rwose. Nawe ndakurambiwe. Nta soni. Ariko nk'ubu koko nacumuye. Niko muto. Ndakubaza wabikoreye iki? Wabikoreye iki? Kuzi neza ko wasambanye kugeza uvanwemo umura. Washatse ushakiye iki? Washatse ushakiye iki? Ubu nawe ugiye kwemera amagambo ino bavuga. Umva ndakubwiye ngo mama wambyaye arasenga agasenga Imana ikavuga ati urumva Imana yabimubwiye ko warenze kuri ubwo bugome wankoreye bwo kuryaryagura nkuru kugeza nkurongoye kandi uri igiporoporo ukanogesha ngo ntazabyarana n'undi mugore. Njyewe n'undi nukurisha ndakwica umuto ndakwica umuto ndakugwanira ngo nagacawe agacupa ariko ndakwihora ndakwica nganegereza n'ubundi nta gereza irenze kuba narashakanye nawe. Ni ukuri ko Imana ishobora byose barambeshyera nari sinigeze nsambana niwe mugabo nzi mu buzima bwanjye kandi uretse kubyirengagiza nawe urabizi. Byose Imana yabyerekanye rero yabishyize ku murongo. Ibinini abakobwa nkamwe munywa ngo tubashaye twibeshya ko muri abakobwa nabyo birahari. Urabyumva? Wabikoreye iki muto? Umva ibi urabisubiza ntabwo nanjye agacupa. Sha ukinze urugi sha ukinze urugi. Umva kingura ariko nkubwiye banza ucururutse rwose ni ukuri inkoni zawe. Mbaze ncuruje sha nibwo nyikiri mujya wanteye none utaha umonda ngo sinkukingure. Ntacyo umutori wanjye erega ndagukunda n'ukuri kw'Imana kandi nanagukumbuye nuko nyine mfite agahinda rwose mukundwa. Ubu abo twashakiye rimwe bafite abana bari mu mashuri naho twe turi aho gutyo gusa. Mutoni wanjye mutoni mugore mwiza ni mama y'Imana dore ubu nicaye imbere y'umuryango. Ubwo nutambabarira ndaharara rwose. Mugore mwiza kingura sha kingura ndagukunda. Ntari wakinguye? Ni wowe unyise umukundwa. Aha wari wanyingiranye none ninjiye uroreho reka uherekesha noneho icyo nashakaga ni ukuguha isomo. Urumva ntituri kumwe ubu noneho ze ubu ngubu ngiye kuguha isomo ku buryo mu gitondo ubyuka ujya iwanyu gushaka umurozi waguhaye uburozi wampaye ngo nabyarana n'undi mugore ubundi abuguhe aguhe ubwo kuza kundogora. Urumva? Umva nari narakwihanganiye bihagije. Noneho ndahamagara polisi. Uragira ute? Ndahamagara polisi. Uragira ute sha? Uragira ute? Uragira ute? Ndakuniga. Umugome gusa. Oya, nakorekane cyo gukuniga sha. Nibutse inkwano zanjye we. Sinakwica nazikwishyuje. Inkwano zanjye. Nari ibyo kukuroga no kukurogoza byo ntabyo nzi rwose. We uzi ko warungishe. Oya bundabiretse nibutse inkwano zanjye. Ariko ubundi uba muzima wa mugabo we. Ngewe ntago mba muzima. Ntago mba muzima sha. Niko ntago mba muzima. Ntago mba muzima. Niko ntaho wahungire rega. Ko narangirize gufunga dore ifunguzo dore tugize. Ngizi nazifite. Ndakora se nyine. Ngo murekure. Winka bakaba uzi neza ko ibyo bidashoboka. Ntabwo bishoboka ukimbwira amagambo. Wiranishe zibano zanjye. Igira hino. Naguhariye furaha. Wabagize utesha. Niba ushaka ibyo kwa furaha. Ndarindwa we wa maya. Igira hino. Naragukoye sha. Waretse gushaka kunkoresha ibintu by'agahato koko. Nta magambo menshi mfite niko mbwiye. Ndarindwa wandetse. Sigaho ariko nari. Hashane. Wa mugabo wawe warasaze. Ibintu ni ibiki bimbaye. Kanishize inkwano zanjye. Nari. Akareshize. Hashane. Sigaho. Ndarindwa we. Ego, vuga. Ndarindwa we. Kuvura sha. Nari. Yo. Nukuri murakoze kuntabarasha abana. Muri abantu b'agaciro rwose. Nakubwiye ko kugukorera ari nko kwikorera kuko uri umubyeyi wacu. Yo. Kandi zigize inka zishonje abana bacu babura amata. Kumenya noneho ngiye kubivamo Shabani we. Abashumba barandembeje pe. Kusetse susetse ikishaba. Ko naje muri uru rugo ndi umushumba kandi ko nanjye nabanje kukunanira. Nyabusa se wowe ko wabwirwa gukumva wakosoga ugakosoka ugira ngo uri nk'abana bubu. Ya ntibanumva byo rwose. Icecekere. Uriya musore nari namuganirije ntako ntagize. Ewe uretse ko wabona atinye izuba, akenshi iyo tugiye kwinjira mu bihe by'izuba batangira kwiyenza. Gusa amaze kurambirwa urujya n'uruza rwabo muri uru rugo. Iturize mama. Njye na mutima ukeye wanjye turahari. Turaziba icyuho muri iyi minsi ari nako tukurambagiriza ushobora kumusimbura. Mwabivamo Shaba? Rwose tuzabikora. Inka enye n'ihene 6. Ubu se ko ari Imana ivuga nkaba naragurishije ingurube zose zaraha. Byari kugenda bite koko? Nibutse ko n'ingurube yanyu ikeneye kurya. Use muzabivamo koko? Urumva twakwemera ibyo tudashoboye koko? Umutima ukeye arahira buriya. N'ubu nsize ubwatsi abumereye nabi. Nibyo? Ubu se sintuye kabiri. Ndagenda nsange maze no kugwiza ntongere nikorere nzi. Yo. Mbuze icyo mvuga. Ni ukuri muri abantu beza pe. Umwiza niwe wadukamiye ukaduha naho turambika umusaya naho duhinga wa mubyeyi we. Mitoma yawe rwose. Ahubwo mutima ukeye wawe nashaka azansengerere Shaba. Umva ahora abyivugisha kuko buriya nubwo atari igisaze nkanjye ngo asahinda bikubwire. Umva ariko aragukunda cyane. Impamvu naribuze ngo azansengere urayizi se Shaba? Oya. None se yo ntagoboka ni wari ugiye kumwihakana kandi waramuteye inda wa? Yego disi. Nako ni wowe uzansengerera. Uriya muhungu mwiza mutima ukeye yari agiye kujyana mu nda akajya iwabo mu burengerazuba bari kuzamubonera. Umuhungu wanjye Mahirwe, amahirwe yanjye koko. Ubu nari kubona muzi nawe atanze. Cyane rwose. Yo nahura na nyina riravuga ko umwihakanye ngo umugarure. Ubundi nkubwize ukuri. Ubu koko byari kugenda bite? Yewe, niyo mpamvu buriya ababyeyi baba bakeneye mu buzima bwacu. Buriya mu mutwe wanjye numvaga ntashobora kwishyiraho umutwaro wo gutunga undi muntu, nanjye ubwanjye ntibeshejeho. Ibyo ngibyo abasore barabyitwaza, ugasanga babyaye abana batazarira. Baranyanyagiye impande zose, kandi mbere yo gutekereza ko utazabona ubushobozi bwo gutunga umugore n'umwana wamaze gutera inda, uba ugomba kubitekereza mbere yo gutegekwa n'urwo rugingo Imana yaguhaye imbere yawe. Cyane rwose. Aho kugutegeka gukoreraho, ugatekereza gukoresha uburyo bwo kwirinda gutera inda. Ariko ubundi mama, kuvugisha ukuri cyane wabitewe n'iki? Mbwira rwose. Iyi minsi Shabani we, ubu se kubemeye inshingano ntimubayeho kandi ntimugenda mwiyubaka umunsi ku wundi. Ikindi rego uwo mugore nawe aba ari amaboko wungutse. Yewe, uravugisha ukuri mubyeyi. Inama zawe nzahora nzigenderaho, kandi nzajya nzigira n'abakiri bato pe. Wakoze kuza kundeba, ariko ndakwinginze uceceke nyir'umuriro. Umva rero Umutoni, niba udashaka ko ndega umugabo wawe, uzareke kumbwira ibyawe, kuko niba twigisha abandi kudaceceka ihohoterwa rikorerwa mu ngo, si twe tugomba kuriceceka. None rero uragira ngo abaturage bazumve ngo wa muntu wirirwa atubwira kwirinda ihohoterwa nawe aribayemo? Niba bimenya se bazakurasa, bazakwirukana ku kazi kawe se, bazakugira bate? Ku buryo ureka umuntu agakomeza kuguhohotera. Kugeza ubu sinzi icyo ntarindwa nshakaho nyir'umuriro, sinkizi pe. Ntarindwa bigiriwemo inama na nyina, yaramparitse ku mugaragaro. Umuryango we n'uwanjye turabizi. Kugira ngo rero asige Furaha aza mfate ku ngufu, n'ubu sindabyumva. Yagufashe no ku ngufu muto? Yabikoze nyir'umuriro. Ngaho nawe mbwira ukuntu uzatinyuka nkajya kuvuga ngo umugabo wanjye twashakanye yamfashe ku ngufu. Kuba mwarashakanye ariko ntibimuha uburenganzira bwo gukoresha ibyo udashaka. Nyir'umuriro, mfite agahinda kenshi mu mutima wanjye. Gusa ndagira ngo nkavuga ngo wasanga yabitewe n'uko namubuzaga uburenganzira bwe. Oya rwose umuto, ntugatekereze utyo. Kuba mwarashakanye ntibivuze ko agomba gukoresha ibyo udashaka. Ni igikorwa abantu bumvikanaho ibyo kubikora ku gahato ngo nuko mwashakanye, akabikora abizi neza ko mutameranye neza, kuko uzi neza ko guca inyuma ntabwo ari byo. Ni ikosa, nako ni icyaha, nta nubwo ari ikosa gusa. Simbizi nyir'umuriro, ubu sinzi icyo ngomba gukora. Icyo ugomba gukora ni uguharanira uburenganzira bwawe, ukabwira inzego zibishinzwe ihohoterwa ukorerwa n'umugabo wawe. Ibyo byo rwose ntibishoboka. Na mama wambyaye natinye kubimubwira ngo watatarakara akajya kuri polisi. Nawe uzi ko iyo utaza hano ntabyo nari kukubwira. Ukumva ne kukura ku kazi rero sinze kukureba. Ngo nuko ngo uhamagaye ukambeshya ko urwaye umutwe. Ukinambwira ngo urwaye umutwe bikomeye kandi ugiye kwivuza. Nahise nkeka ko warayikubiswe rwose. Iyo nkubita gusa ntankoresha ibintu by'agahato. N'ubu ndabyibuka nkumva ngize isesemi singiye gukubeshya. Cyakora nahamagaye mushiki we Tabita ndamubwira ngo umusaza wawe arandambiye mpita nkupa. Ese niyo mpamvu mpuriye nayo mu marembo yashingije hano? Yarakaye akajya yiyesura. Ndamubwira nti ntiwahindura ibyabaye. Uriya mubisikanya agiye kwa nyina kumutegererezayo. None se Umutoni inshuti yanjye, urumva uzabaho utya kugeza ryari? Menya nziyahura ngo nta soni umuto? Ngo kwiyahura? Wiyahura kubera iki koko? Iyi si nkwiye kuyivaho nkagenda nyir'umuriro. Oya sha, oya wivuga gutya. Naje muri uru rugo nsanze urukundo ntarwo mfite, urubyaro ntarwo mbonye. Uriya abandi bagore barahohoterwa bakihanganira kwihotorera abana babo. Njye rero nabuze byose nk'ingati. Oya ntabwo wabuze byose umuto. Ufite Imana, ufite twebwe inshuti zawe zikuba hafi, niyo mpamvu nkwinginga ngo inshuti yanjye kanguka uharanire uburenganzira bwawe. Ntarindwa ntagomba gukomeza kuguhohotera gutyo ngo uceceke. Maze uko areshya nuko angana niko imbaraga ze zingana. Uzi ko yansikamiye nkananirwa kunyeganyega we. Ubu itako ry'ibumoso ryabaye ubushye. Nyagasani we, ibi ni ibiki umuto? Ubu wicaye aho umeze utya koko? Umutoni wambabarire tukajya kuri. Ntibishoboka nyir'umuringa kandi narabikubwiye. None ko nukomeza guhishira ihohoterwa uriya mugabo agukorera ko azakwica umuto. Oya ariko nawe wibishyira kuri urwo rwego. Ntarindwa si umugome wo kunyica. Urebye bimwe nabigizemo uruhare. Nk'iyo murekera uburenganzira bwe nk'umugabo wanjye ntibyari kugera kuri uru rwego. Umutoni ko numva noneho ibintu ari bubashe kubiceceka. Ntarindwa araguhohotera ku mutungo kugeza ubwo akubuza uburenganzira ku mushahara wahembwe. Ntarindwa guca inyuma ukihangana, akagukubita ukihangana, none ugeze ubwo gufata ku ngufu. Ubu urumva bikiri ibyo guceceka koko Umuto? Ntunkange ngo nuko hano ari mu rugo rwawe, nanjye ni iwacu kandi ni kwa data di. Ararusohoka. Ku buryo utinyuka ukava iwawe ukaza ukirukana umuntu ncumbikiye iwanjye utazi n'impamvu namuhaye icumbi. Furaha, ndavuze ngo subiza ibintu byawe mu nzu. Noneho Fura wibeshye uko n'ibirenge ngo ugiye gutera ibyo byamvagara byawe ngo urabigarura muri iyi nzu. Kandi Tabi nakwihoreye ugira ngo ubu sinahamagara mudugudu akaza. Muhamagare mama, muhamagare mubwire byose, mubwire ko wazaniye umuhungu indaya, mubwire ko ugiye gusenyera umuhungu wawe kubera iyi ndaya wazanye hano. Nibeshye se byose mbivuge mama, mbivuge ko umuhungu wawe ahondagura umugore we kubera iyi ndaya wamuzaniye ngo rifura. Ariko rwose ngewe ndarengana. Njye mubyeyi yangiriye impuhwe. Zibaho Fura, zibaho. Iwowe iryamanye na musaza wanjye mu nzu kwa nyina, uzi ko yasize umugore mu rugo. Ntukivange mu bitakureba Tabi. Ntahingwa ni musaza wawe, ariko nanjye ni umuhungu wanjye namugiriye ku gisedi. Ntubizi? Ningize akababaro ko kuburiya mugore yarandogeye umwana. Inde wakurogeye umwana koko mama? Umutoni niwe witumurozi. None se ko ari Imana yabi. Ceka se nta jambo ufite hano. Nta soni. Imana muvuga mwe murayizi. Mwabonye Imana iteranya abantu. Uwo munyamasengesho wanyu bahanura ibiteranya abantu nawe azambona. Uretse ariko tuzabonana nawe ntabwo uzangukira. Ariko Tabi, ufite ibiro bingahe ku buryo wumva warwana n'abantu bose ukabanesha di? Ariko ye ubica nshaka none hano uko uyu mugore asubira iwabo mama, nta kindi. Ukumva namwemerera rero? Urabyemera? Urumva nakwisuzuguza kugeza ubwo nemera kuza hano kwirukana umushyitsi wanjye? Ngo umushyitsi wawe? Aha ni iwanjye, mfite uburenganzira bwo kwabana n'uwo nshaka di. Ntuvuze ko ari iwawe wenyine? Hinga nkwereke. Ariko se hinga nkwereke se. Tabita wasaze. Ndebe ko Tabita wasaze. Ayo mafoto y'umugabo wanjye urayashakaho iki? Kandi wa mukobwa uri inkunguzi. Tuvuze se ngo aha ni iwawe? Ntabwo ndi inkunguzi mama. Ayo mafoto manura naya data. Reka ayo mafoto se nyine. Data ntakiriho ariko harabyumve. Uvuze ko ntagifite agaciro muri urugo kubera ko Furaha yahasimbuye. Ariko se wa mukobwa waretse tukumvikana. Cururuka tuganire mwana wanjye. Tabi, ubusazi nk'ubwo ntuzabwongere rwose. Amafoto y'umugabo wanjye ntuzongere na rimwe kuyavana mu mwanya wayo. Mama, sinirukana Furaha hano ngo aharyama nze kuharyama kuko mfite urugo rwanjye. None nubwo hano ari iwacu ndabizi ko ari wowe ubwawe uhafite uburenganzira kuko ibihari byose ari ibyawe na data. Cyane rwose. Ariko sinshaka ko musaza wanjye aza kurara na Furaha hano ataye urugo rwe. None se mwana wanjye ko aricyo cyonyine nabonye cyatuma musaza wawe abyara? Sibyo rata. Nubwo ahari bitoroshye kubera uriya mugore yamurangije. Yaramuroze. Ntongere kubivuga mama. Kubera iki? Ntiwongere kubivuga rwose. Kubera iki? Hatazagira umuntu ubyumva akabizamuka no ku murenge cyangwa inkuru ikaba kimomi naha ngo sosiyete wacu n'umurozi. Mujye mumenya ariko n'abakazana banyu. Ntacyo nakora ngo mbikwemeza ariko ndabizi neza. Rwose Furaha wirukana hano. Dufitanye ibihe byo kumusengera ngo Imana ivane. Azagenda musanga iwabo. Azagenda musanga iwabo noneho niba ari ibyo. Ntaho ajya Tabi. Aragenda mama. Agenda ajya he? Hano ni iwanjye. Reka nze nkwereke ahubwo. Nimusiga hano Imana ibimbaze. Buretse nze nkwereke. Iki se? Buretse nze nkwereke. Unyereke iki? Ubwo wasaga ari wa muhungu wawe uhamagaye. Cyane rwose. Sawa rero. Nawe nashaka akazi. Alo mama. Ntari. Waje ukanyiza mushiki wawe ko yanteye iwanjye akaza kuntesha. Mpereza iyo telefone hano. Mpereza. Niko ntari iwanjye koko we wantare we wampyisi uri hehe? Uri hehe uzumbwira ibyo waraye ukoze? Koko umuntu w'umugabo muzima nkawe aratinyuka kongera gukubita umugore we kuriya? Ikirenze kuri ibyo ukamufata ku ngufu wanjyegera we. Subiza se. Subiza uri he? Wimbesherera umwana Tabi. Subiza telefone yanjye vuba. Subiza telefone yanjye vuba none aha. Ni gute vuba ngo yamufashe ku ngufu uriya aracyamukeneye? Uretse no kumufata aracyanamureba n'irihumye. Aho bari umubyeyi gito se wigeze wumva induru ivugura tabara. Wigeze se ubyuka mu gitondo ngo ujye mu rugo rw'urebe uko ameze? Uguze uko yamugize. Yamugize ati ngo yamurya inzara aramuniga aramusambanya ku ngufu none ngo ubonye yamumaramo umwuka. Komeza umushyigikire mama. Icyo cyo nuko umunsi yamwishe bakamufunga. Nzakubona wikoreye amaboko. Ngo nikorera amaboko. Cyakora ndatangaye pe. Niko se ntari ubu koko kugize amahirwe akaba ari njye ukugwaho. Iyo boss asanga usinziriye mu biro wari kuvuga ko waraye he? Yewe ntari amahoro. Amahoro ya Yesu uzi ibibazo mfite Rafa. Mva rero nkubwira wa mugabo, ntiwishinga amagambo ya mukecuru wawe uriya n'umugore yazanye iwe. Ndakurahiye uzasara. Icyo nzi cyo nuko bari mukuri Rafa ye. None se niba babeshya kuki Furaha uriya ntamutera inda? Ako katsinda rero nanga ko nkubwira ibintu bidasekeje ugaseka. Umuntu w'umugabo aseka mugenzi we ari mu bibazo. Data we ntari impamvu guseka no kubibazo urimo aba ari wowe wabyishyizemo. Ni ukuri pe. Kare koza aho gutangira gukeka ko warozwe akaba ariyo mpamvu udatera ijisho kinda. Wari kujya kwa muganga n'umugore wawe mukivuza. Aho ikibazo kiri hakamenyekana mukanavurwa. Reba ibyo wahise ujyamo. Mu by'ukuri cyakomeje gushyigikira uriya mugore. Mva nkubwire, njyewe Rafa mvugisha ukuri. Nakuri mbonyaho. Mvugisha ukuri pe. Rwose sinzakugira inama utigiriye. Nushaka guca mu muriro nzakureka uwucemo pe. Unyuremo nushaka nicaremo. Nuko uvuze. Nushaka kujya mu ruzi nzakureka urujyemo urushokemo rwose kuko Imana yaguhaye ubwenge. Kuko Rafa ubwo uvuze ngo iki koko? Ngo uvuze ngo iki? Mva nkubwire wa mugabo we, wirahuriyeho umuriro umunsi wiyemeza kugira abagore babiri. Ariko rero ngiye simfite abagore babiri, mfite umwe. Umva ye. Urumva? None se uvuga ko udatera inda uramwihakanye? Ngo ari imyoza ariko. Cyakora kankubwire nari. Ihanganire ko ngiye ntagushyigikiye. Ndakuzi nyine. Turi inshuti. Ariko ubimenye nawe urabizi uri umunyamafuti. Ariko ndi umunyamafuti. Uri umunyamafuti. Umva aka kantu. Tekereza nk'umunsi aha mu kazi hageze amakuru kukubita umugore. Ceceka Rafa. Iki se? Nta soni. Kuko ntuzi ko bavuga ko inkuta zigira amatwi. Ubu hakisokumva. Ariko igitangaza. Mbere yo gutinya ko bimenyekana, wowe ntiwari ukwiye gutinya kubikora. Ndakubwiye ngo ceceka. Mbega. Umuntu w'umugabo wubahwa hano mu kazi koko. Abakozi bato bo mu ruganda barakubaha. Abayobozi bakakumenya nk'umukozi mwiza kandi w'inyangamugayo. None ubundi ndi inyangamugayo. Ngahwibaze kuzumva wacyuye inshoreke mu nzu kwa nyoko. Urataha gukubita umugore. Rafa wacecetse wa kintu. Ariko ceceka iki? Ko nubwo ubu ngubu utabizi ngiye gutabaye. Ndagutabaye. Urantabaye. Ndagutabaye nyine. Ngwiki? Umva. Nje kukureba maze guhura na mushiki wawe. Mushiki wanjye uriya Tabita. Ayiwe. Yaraje kukureba hano yarubi. Ndakurahiye ntiyari kuva ahangaha abakozi bose badahuruye ngo bumve iyo nkuru. Ibyawe babimenye byose. Ubwo uravugisha ukuri koko. Tabita. Mubeshyera iki? Tabita yaraje aha ku kazi. Nta nukuri da. Ya tata we. Ndakurahisha umva. Turahuye ndamusuhuza. Numva? Abanje no kungurukana ngo ninjye ugushyigikira mu bafutisha. Urumva ukuntu ngiye narenganye. Nk'ibyo bintu mba bigezemo none. Ubwo nyina wagurukanye gutyo ngo avuga ngo ninjye ugushyigikira mu mafuti. Ese mwihererana mubaza yariyo. Maze arambwira we. Arambwira kuko aragenda kamwe byose arabivuga. Mana yanjye. Shamumiwe nuko. Ubu byose arakubwiye. Niko ntari. Koko. Nubundi kwacyuye Furaha. Kuki wageze ubwo ufata umutoni ku ngufu koko? Ariko nabikoze kubera kwanga agasuzuguro Rafa. Rwose. Ntukire ko hari ikindi. Mva rero nkubwire. Icyo nkubwiye cyo nuko nutitonda. Uzisanga ari wowe umuntu usuzuguwe ino hose kubera guhohotera uwo mwashakanye. Tata we. Kuko Tabita ndamucubije. Mubeshya ko udahari ngo wasohokanye n'abashyitsi bari basuye uruganda. Ngo mwagiye gusura imirima y'icyayi. Wumva ibyo binyoma butuma mbeshya. Ariko yakubona n'umujinya gufitiye. Ndakurahiye ari gukora akantu hano. Uri nawe no gushyigikira muramukaze mu mafuti. Wabona ari mushiki wawe utashyizwe akaba agarutse shaho. Inde Tabiteze. Cyangwa shaho ubwo yabaye ari polisi. Abaye ari polisi. Nabyo. Kingura ntari. Kingura njyewe ubwanjye mushiki wawe mvuye kukurega. Ngo kujya kwisobanura. Ariko ndandandase. Uraca hano umuryango umwe n'uri uhari niwo bari. Nakubwiye fata. Kingura ariko ntari. Ndabizi kurimo. Urajya hihise. Wagumye hamwe ko byarangiye se urajya hihise. Kingura. Nyingurira. Wikingurira utavuga ngo ndabashyigikiye. Ntaho urajya umuryango uhari n'umwe. Urakoze cyane nyir'umuri. Iyo utahamba nituye hasi. None se ahubwo ibi dukoze ni by'umuto? Kunsindagiza ukanzana kwicara aha muri biro yawe se. Uri kujya kwa muganga sha. Ise ntiyapfa kugufata kuri yari gusa rwose. N'ubundi umenya ndwaye kuko muri iyi minsi sinzi uko meze. Kuko buriya kuva bwacya si ubwa mbere mfashe. Mu gitondo nabyutse mpagurutse numva ndazungereye. Mbona simbona neza ndongera ndicara. Aho kujya kwa muganga uza mu kazi ko kumuto. Ukwezi gushize narasibye cyane nyir'umuri. Ahubwo nuko nkugira ugakora akazi kawe n'akanjye tukaba tunafite gitifu mwiza. Ubundi baba baranyirukanye pe. Ndumva rero wajya kwa muganga umuto bakagufatira ibizamini byose. Hari igihe nkeka ko mbiterwa n'ibibazo mfite cyangwa no kuba ntariye kuko nk'ubu naburaye. Ye? Ngo waburaye umuto? Cyangwa ntarindwa yongera guterera hejuru akuza guteka ngo urye uraceceka ngo bitamenyekana umuto. Uw'abandi ararengana. Byagenze gute? Kuva namusabira imbabazi bakamufungura se ugira ngo yigeze yongera kurara mu rugo. Reka da. Asa n'uwimukiye kwa nyina. Iyo yagize ngo aje mu rugo ntamvugisha yiroha mu cyumba cy'abashyitsi. Kandi ni ukuri arandenganya pe. Sinjye wamureze ni mushiki we. Winyibutse ibyo wakoze umuto. Kubona udukoze isoni nge natabita. Ukajya kuvuganira umugabo wawe uvuga ko nta kibi yakoze, ko mwari mushwanye gato akarakara uko yahise agusaba imbabazi, ko ubundi mukundana cyane. Ariko ku muto ko nk'inshuti zawe twakoreshejwe n'umujinya tugahubuka tukarega tutakugishije inama koko. Erega namwe mwari munkojeje isoni. Oya rwose. Kandi rero imyitwarire umugabo wanjye afite mwayigizemo uruhare. Kuba atamvugisha byose ni mwebwe pe. Ngaho abagore mukunda abagabo koko. Niko kuri umugabo wanjye ndamukunda cyane. Nta mahoro nari kugira iyo afungwa binturutseho. Ngaho mbwira rero, uramukunda ku buryo wahisemo kwicisha inzara kuko atakikuvugisha rero? Birananira pe. Ariko ndateka byatangira gutogota umwuka ukankubita nkumva sinzi uko mbaye. Nuko ye umuto. Nituva hano ku kazi turanyura ahantu nkugurire. Ngurire iki? Akaburusheti n'ikirayi. Cyangwa igitoki sha. Ariko we kwicwa n'inzara rwose. Cyangwa rero mpamagara umukozi wanjye tumubwire icyo ushaka kurya. Tuhace ubanza urya ubone gutaha. Yesu we. Ahubwo ro afite iseseme nyir'ubure. Wa mugore we wagiye kwa muganga. Wagiye kwa muganga umuto. Uzi n'ibindi. Umukozi wawe mwihorere ndataha kwa mama. Hanyuma se mama wawe ni muganga? Ndumva nkumbuye ibiryo yatetse. Ni nabyo nshaka. Umuto. Ako se ntashye uriya mugabo ntaze gutaha urugo rwanjye rwarara rwonyine. Muhamagare yohereza wa mupagasi we mubisikana aze kuhakurarira. Aho kubigenza ntyo namuhamagara agateka akabimuha akabinzane. Cyangwa nabyo usiko ngo ukemanga umuto. Umuntu utangiye kwifuza ibiryo byatekeye iwabo ubwo ni gusara. Kuki ukeka ko atari gusasa? Nyine ndanga kuvuga ibintu ngatuma ubyishyiramo kandi wenda atari nabyo. Nako icyiza nuko wanyemerera akazi kakirangira tukajya kwa muganga pe, bakagufatira ibizamini bakagusuzuma indwara zitandukanye harimo n'ibyo bakorera umuntu utwite. Uvuze ngo iki nyir'umuri? Nyine ibimenyetso ufite bishobora kuba iby'indwara runaka pe, cyangwa bikaba n'iby'umugore utwite. Nanjye se ma cyane. Uzi ko ariko mperukana n'umugabo wanjye igihe mfata ku ngufu. Uretse n'izo gahunda no kuvugana ntituvugana pe. Wowe ntiwongere kunywa fura. Uribuka ko muganga yavuze ko mu byo ugomba kwirinda n'inzoga zirimo? Ndabyibuka ma, ariko reka nzisezere pe. Mama, ndakumva. Kukugira mu buzima bwanjye nicyo kintu cy'igiciro mfite rwose. Ni ukuri. Nzakwitura iki koko? Ntacyo nkwifuzaho kindi mwana wa. Uretse gusohora uriya mugore mu rugo rwawe, uyu mugore mwiza ugutwitiye akarwinjiramo. Nibyo rwose ntabwo nzabyarira kwa mabukwe kandi umugabo wanjye afite urugo. Oya rwose. Ni no gushaka uko mutandukana tugasezerana sheri. Si uko. Nibutse ko mwese mwize amashuri make mutekereza kimwe pe. Ubwo se murumva ibyo bishoboka? Uravuze ngo nge nize amashuri make ntari? Ayo nize yose aramaze yamfashije kukugira inama, none Furaha aragutwitiye. Icyo nshaka rwose ni uko mu burenganzira kwa se w'umwana mbihorere. Njye ariko reka nkubwire ntari, ntabwo nabyara umwana utagira iwabo pe. Mukecuru, ibyo nanyuzemo byose urabizi, kandi wibuke ko wanyijeje ko umuhungu wawe naramuka ntenda tuzabana. Humura Furaha mwana wanjye, ibi nibyo yivugisha, mugomba kubana. Umutoni agomba guturumbuka mu rugo rw'umwana wanjye akagenda. Yego, ariko ni ukubyitondera, ni ukubyitondera rwose. Nta kizakubasha Fura, umukazana wanjye ni wowe nihitiyemo. Tabita ntiyaje hano ahinda nka kagoma akagenda uko yaje ato. Niko byagenze rwose, kandi ndagushimira ko wampagazeho. Nashizemo ahubwo si umwuka byaramwe. Mfite inyota rwose. Ubwo rero kuva udutwitiye umwana, zinga imyenda yawe ngewe Yozefina nguherekeze nkwinjize mu rugo rw'umugabo wawe. Iworata mama, nicyo nari ntegereje rwose. Reka nza ahubwo ndaje nyizinge. Gira vuba. Ngo iki mama? Kitumva ni iki se? Urabona utanteje uriya mugore koko? Gute se? Kuva bya biri nakoze byabana nari ntaratinyuka kumureba mu maso. None ngiye guhingukana Furaha mu rugo rwacu koko? Impamvu utabitinyuka se ntuyumva? Ni ibirozi bye bikikurimo. Ariko humura, rero yaragusengeye n'ubu aracyasenga. Ntarindwa mwana wanjye, ugomba kubimfashamo tukikiza umwanzi, tugasohora mu nzu ruriya rubereri, igiporoporo, umugore w'ikirangarizwa, tukinjizamo umugore ugutwitiye umwana. Mama, nacecetse ubwo nkumve rwose. None se ntabwo mwakwitonda tukabicisha mu nzira nziza zisobanutse? Mpereza igicupa naryo ndipfundure ndifiningize maze ubundi nkwereke. Po. Ariko rero mama, ndakumva. Umutoni afite uburenganzira bungana n'ubwanjye muri ruriya rugo. Ndavuze ngo uyu munsi Furaha ntarara hano iwanjye, nawe ntuhararana nawe, muratahana. Cyokora ndasigarana abana be. Ndayizanye mama. Ngwino mwana wanjye, ngwino yizane. Okay, ndabyemeye. Tugende. Ariko mama ntitujyana. Arewe, tugomba kujyana uriya mugore nkamubwiza kaminura muhini. Ko niyibeshya agatunga Furaha urutoki, azaba rutunze umwuzukuru wanjye uri mu nda, kandi ko tuzabonana. Nababajije ngo ikibagenza muri iri joro ni iki? Nanjye ndakubaza, urabaza nde? Mwebwe mwese uko muri batatu, ushoboye gusubiza nasubize. Agasuzuguro ugira ni umunsi wa mukobwa we. Mwumva mama? Uratinyuka ukabaza umugabo ikimugenza mu rugo rwe koko? Atashyiwe. Hanyuma se mwe babiri mutashye n'ibikapu? Furahaje mu rugo rw'umugabo we kuko amutwitiye umwana. Wabyumvise? Ntari, ubu noneho ntunshaka akamunani. Hejuru y'ibyo wankoreye byose ngaceceka, urarebye usanga ntibihagije, noneho uzanye uyu mugore mu rugo rwanjye. Umva, biravuze ngo nta jambo ufite hano. Mu by'ukuri koko amashuri wiza kumara iki niba utibuka amategeko ngenga? Nuko mwana wa umugore ntakagusuzugure rwose. Ngo mura muhungu wanjye ni umuntu mwiza, nawe ntazagukoza n'urwara, azagutetesha, azagutonesha kuko umutwitiye umwana. Ariko ni iki nagucumuyeho gituma ungira ikibuga cyo kwigiraho kurwana koko? Umva, ndavuze ngo gira vuba vuba kandi usohora ibintu byawe mu cyumba cyanjye. Yego. Urumva? Nta soni. Nagenda. Imaze iminsi narakuretse nkarara ahandi ugira ngo rero niko bizahora. Yego. Niko nta soni wowe. Ibyo ntibishoboka ntari. Ntabwo bishoboka. Ni ukuri ntibishoboka. Birashoboka rero. Kimwe n'uko uyu mugore munzaniye mu rugo atagomba kurubamo. Ararubamo 1 2 3 7 9 10 11 300 ararubamo. Ubwo noneho tugiye kurebana. Narihanganye nanze gushyira umugabo wanjye hanze. Noneho rero aho bigeze ihohoterwa nkorera rigiye kujya ku mugaragaro. Rirajya ku mugaragaro. Munyuke ntari ishyano murane. Ndakuriga Umugore ntabwo agomba kugusuzugura. Ariko rero nyamara mureke mbabwire, ni akazi kanyu ngende dore mwishe umuntu atangiye no kuvuga amaraso igende. Ni akazi kanyu ndigende. Umuto ni umuto mama koko uyu mugore atanyeganyega nibyo yigira ntari. Uwo mugore ni mubi ndamuzi. Turebe ko atatse. Mama ragera akazi kawe. Dore ndabona mama washutse nyamara uwo mubyeyi. Mva mbese. Abantu bakomanze ni bande? Abo se bavuye hehe? Mbakingurire se ubu? Reka bihorere. Babakingurira se batumare. Gashaka bakaturayo. Ubuse turabigenda mukecuru. Singize n'umurenganya. Wowe usintekereza neza. Umuyobozi wanyu usakubwira ibiki? Nta kindi uretse kutugaya. Asiko ndi inshuti y'Umutoni kuva twatangira akazi yari mu murenge. Mubwiye ko nigeze gufatanya na muramukazi we tukamurega. Umutoni akamufunguza ariko ntabyemeye pe. Mwana wanjye ari hagati yo gupfa no gukira kubera biriya bikuru. Yamenya ko atari abantu bafite ubumuntu sinari kumubashyingira pe. Ikimbabaje ni uko muri aya mezi yose Umutoni namwinginga ngo ajye kwa muganga yisuzumishe bamurebere ko atwite, akananira rwose mukecuru. None byamenyekanye ko yari atwite y'amezi 3 ari muri koma atari bunabyumve. Ubu nta kindi nsaba Imana, ndi gusaba Imana ngo Umutoni akanguke. Nubwo inda ye yavanywemo n'imigeri ntarindwa yamuteye, ariko byibura yumve ko yari agiye kuba umubyeyi. Nanjye nibyo nifuza, ariko akibimenya agahinda ubwako karamuhitana. Umutoni mwana wanjye wararyikoreye umunsi ujya kuri polisi gufunguza kiriya gikoko cy'umugabo, ubwawe ugahakana ihohoterwa ukorerwa ukivugira ko yacitswe. Kwiga ntibihagije koko. Turiga ariko uko dukoresha ibyo twize nicyo kidutandukanya n'abandi. Inshuti yanjye Umutoni ntako ntamugize pe. Nkumubwirana inshuti yanjye wirirwa ufasha abandi guceceka ihohoterwa, bityo rero uvuga umuriro ubamo mu rugo rwawe. Yari yarananiye rwose mukecuru. Urabizi ko nyina atabita twahinduye abasazi kuri polisi, wowe ubwaje akavuguriza ibyo twavuze. Ntarindwa bakamurekura agataha yemye koko. Iminsi ingahe yonyine Ntarindwa yari amaze kuri polisi yatumye Umutoni ahora amuhangayikiye ngo yaramubabaje, umenya ariyo mpamvu atakimuvugisha. Umutoni ntiyigeze abona ko Ntarindwa nta rukundo amufitiye. Ntibyari bimworoheye rega, nubwo tuvuga buriya nuko atari twe. Tubaye mu mwanya we wabona natwe twari kwitwara nkawe. Ubusenya amashuri nize amara iki koko? Kuki nacecetse koko? Kuki ntabonye ikirego cya mbere kidakunze ngo nkomeze nshake n'ibimenyetso bigaragaza ko nyina atabita turi mu kuri? Ese buriya Ntarindwa we kwiga byamumariye iki koko? Ese ntacyo byabamariye rwose. Ngo mwisabire imbabazi. Wowe surinde kandi. Uje gukora iki hano Fura? Uje gukora iki? Ese ubundi kuki baba batakujyanye n'abo mwakoranye amahano? Njye ndarengana n'izina ndebera. Ukuri kw'Imana ndarengana rwose. Ahubwo impamvu yageze hano ku bitaro akiri muzima ni uko nagiye guhuruza, ubundi rwose baba bamunogoye, ariko nagize ubwoba nsohoka muri kiriya gipangu cyabo niruka njya guhuruza abaturanyi, nibo batesheje ntarindwa, n'ubu ubundi aba yamunogoneye yapfuye pe. Ni ukuri kw'Imana ntabwo mbabeshya. Ariko uretse we madamu Nyirumuri, iryo zina ndarizi. Urabizi cyane rwose mama. Yesu we, uyu niwe Furaha madamu. Ceceka nkubajije iki? Mbare kabiri nakikubona hano. Nagende uje gushinyagurira umwana wanjye nyuma yo kumutwara. Oya njye ariko nukuri kw'Imana ndarengana. Urega iki? Izina ry'Imana nishakira. Ndabona ngo mvira. Reka nkubwire wa mubyeyi. Ubwira iki? Nari mbayeho nabi cyane pe. Hariya mu isantere hafi yawe Josephine acururizaga. Nta mutarunzi. Nyine umunsi umwe tuganira numva afite agahinda ko muhungu yabuze urubyaro. Mubwira ko njyewe iyo ndyamanye n'umugabo imwe mitansamo. Nuko urwarira umwana umugabo. Oya nta soni. Nuko ubuhaye Josephine ikibatsi rero cyo kukongeza urugo rw'umuhungu we. Njye nishakiraga imibereho pe. Kandi nubwo Josephine yari azi ko umuhungu we yanteye inda, ntayo pe, ntayo yigeze. Nyine nashatse umuntu usenga aramubeshya, kuko nzi neza ko naboneje urubyaro ku buryo bw'igihe kirekire. Ejo bundi aha mbonye ko ibinyoma byanjye bishobora kunkura ku mugati, ndirwaza njya kwa muganga, ndaza mubeshya ko ntwite cyane ko atarazi no gusoma, ntiyigeze anabimenya. Ntarindwa ngo arabyemera, yarabyemeye. Ntarindwa ntiyigeze ambaza igipande cyo kwa muganga, ibyo namubwiraga byose arabyemeraga, cyangwa ibyo nyina namubwiye. Mbabajwe nuko Ntarindwa agiye kuntera azize kwikora mu nawe unere nyine, nawe ugomba guhanwa, ugomba gufungwa na Josephine na Ntarindwa. Ubu uracyari aha ngaha bataragutwara. Urengana iki? Mbega indaya mbi rwose, sigara hano njye kuri polisi gukurikirana iki kibazo. Uraza kumva mbega ibyo mbonye. Cyakora nta kindi nababwira uretse kubabwira ko mfite ikimwaro cyo kwitwa umwe mu bagize umuryango wanyu mama. Umva mbese. Ni nako bimeze kuri barumuna banjye ariko. Sinari nzi ko Furaha iriya ndaya yantekera umutwe. Mama mbabarira uceceke. Uyu ni umunsi wa gatatu. Umutoni aracyari muri koma. Bavuze ko bashobora no kumwohereza mu bitaro byisumbuyeho. Ariko Ntarindwa we. Ntari. Umutoni araramuka abuze ubuzima bwe kubera wowe. N'igihe nawe. Wampa byibura iminota mike yo kugera aho ari nkamureba. Nkamusaba imbabazi nubwo atabasha kunsubiza, ndatekereza ko yanyumva. None se Tabi, wadushakiye utuburanira? Nta muntu ushaka kumburanira mama. Ibyaha nakoze byose narabyemeye. Nta na kimwe mpakana. Umugore wanjye naramuhohoteye bitari rimwe, bitari kabiri, akanyihanganira ndetse ntamvemo. Uzi ko nta indi mpamvu Umutoni yakwihanganiraga atari uko yagukundaga Ntari. Ariko n'umunyamasengesho wa Furaha witwa rero yabamufate pe, kuko niwe wenyegeje umuriro atubwira ko Umutoni yaroze musaza wawe. Umuntu wese ufite uruhare mu kibazo cy'Umutoni arahigwa bukwari. Uwo nawe arashakishwa kuko bageze iwe aho yari atuye bakamubura. Umenye yari afite ibiroza ahubwo. Ubwo ni gute yabimenye agahunga kandi atari muri uyu murenge ngo amakuru yamugezeho? Inkuru yanyira ahantu hose mama. Ayiwe. Ubu ku mbuga nkoranyambaga niyishyushye. Ayiwe. Ku buryo no ku bitaro aho Mutoni arwariye byabaye ngombwa kwitabaza inzego z'umutekano. Kubera iki ubwo? Kubera isibonero ry'abanyamakuru. Wowe Ntarindwa uratuka ibitutsi bitagira ingano ku mbuga nkoranyambaga. Ngo uri inyamaswa muntu, uri igisimba kigenda, umva n'ibindi byinshi. Nizere ko ntarimo Tabi. Umubyeyi gito watoteje umukazana we kugeza mwishe ninde wundi se atari wowe mama? None se kuki bavuga ko Umutoni yapfuye kandi akiriho? Nta banyamakuru nyine bagomba gushaka uko bakura abantu bakurikira inkuru zabo. Ariko uwama gafata Furaha mu biganza byanjye mana yanjye, namufata nkamukaraga mu kirere nkamuhanura no hasi ngo pi. Sha. Iriya ndaya yambeshye ko itwite ituma nica umwana umugore wanjye yari atwitse. Inda wamuteye wamufashe ku ngufu shantari. Ni ukuri uri igikoko pe, uri igikoko nk'uko abantu bari kubivuga. Ntari nturi umuntu nako wampuza n'Imana ngo nyibaze impamvu nisanze mvi ndimwe nawe cyangwa mbyarwa na Josephine uyu nguyu. Ariko rero si igihe cyo kutwihakana kuko turi mu byago tabi. Niba ntarindwa ashaka kuborera mu munyururu biramureba. Ngewe unshakira amafaranga, unshakira umuvoka wo kumburanira mama we. Ese ko abo bavoka bagowe nk'ubwo azababuranira? Abantu bose bazi ibyo wakoze, aho gusaba imbabazi z'ibyaha byawe uracyashaka kuburana. Ubundi ubwo uzaba uburana iki? Muri uyu mukino Ishyano ry'umushyitsi wanditswe na Kubwimana Serafine mwumvisemo Umutoni mwakineye na Mukeshimana Jeannette, Ntarindwa mwakineye na Twagirayezu Evariste, Nyirumuringa mwakineye na Irasubiza Mukere Nestine, Rafa mwakineye na Mugiraneza Samuel, Josephine mwakineye na Murizaboro Marie Antoinette, Mwemayire mwakineye na Maria Cecile, Aleluya mwakineye na Nyirarukundo Savera, Furaha mwakineye na Munyana Narisa, Tabita mwakineye na Mugeni Yeme, nawe wabakiniye Shabani ni Mukeshimana Musa. Umutoza w'abakinnyi akaba ari nawe wafasha amajwi akanayatunganya ni Mugiraneza Samuel. Mugire ijoro ryiza. Ikinamico.